Turareba rero izo ngamba izarizo
turi basomere izo ngamba zafashwe izarizo. Indi ngingo turi buganireho ni ingingo ijyanye ni teknika no ku Rwanda ruteknika imibare. Donc Rwanda rubeke ko nta ruswa iba mu Rwanda, nyamara turi bubereke ko mu nkuru ziri gutambutswa n'abayobozi bo mu Rwanda harimo inkuru zerekana ko noneho ruswa yageze no mu burezi, abantu baragura amanota, baragura diplome. Ni ikibazo gikomeye cyane, turi bubasomere iyo ngingo, turi busesengure iyo ngingo. Indi ngingo turi burebe ni ikibazo cya tekinoloji nacyo giteye ubwoba, aho Dr. Himbara atubwira ko ngo yanditse inkuru nawe yifashishije ibya ngo raporo y'umugenzuzi w'imari ya leta ivuga ko za laptop za Kagame yabi wa mushinga bise ngo ni one laptop per child, mudasobwa kuri buri mwana ngo bamaze kwishyura 99% kw'ijana uwo mushinga, ariko woguye mu mazi kubera ko ngo software na hardware ntabwo bikorana, ntabwo programu zirimo n'ibyuma birimo ntabwo bikorana, ntabwo ntibasha gukora. Ibyo akaba ari amagambo y'umugenzuzi w'imari ya leta Himbara ari butugezeho. Turareba muri make icyo bisobanuye, turebe n'ibindi bibazo bijyanye na technology ahangaha muri ingingo, turibone ko uko u Rwanda baruvuga mu byerekeye ngo technology ntabwo ariko ruhagaze. Turareba ko harimo ibibazo byinshi cyane mbere yuko tujya kuri izi ngingo, ariko niba hari umuntu dufatanye ikiganiro, niba hari uwaba hari yatubwira tukamuha ijambo agasoza batwumva, niba hari uwaje kandi niba hari uwabashe kuza mbona ntawuraza. Bo njye rero nshaka kugira ngo mbanze mbere yuko tujya mu ngingo yacu nyamukuru irebana n'ikibazo cya COVID-19 n'ingamba zafashwe zo za bafashe ingamba za guma mu karere, ingamba zikomeye zafashwe uyu munsi. Reka mbanze mbasomere inkuru nako mbasomere itangazo ry'umuryango wa Habyarimana Juvenal, wabaye perezida wa Repubulika y'u Rwanda kugeza kuva mu 2023 kugeza mu 2024. Umuryango wasohoye itangazo nsanze ari nko kujya kuri basomera, kubera ko nkuko muzi umuco wacu kuri radio itahuka dutabariza abantu bose bafite ibibazo, abantu baguwe, abantu barengana bose. Gina itangazo rero narisomye nsanga uriya mukecuru uriya mufakazi Habyarimana wa Habyarimana Kanziga Agata narisomye itangazo nsanga ari umuntu uri kurengana, bari kumwogeraho uburimiro cyangwa se barimo kumutoneka kubera ko arengana kimwe n'abandi, nawe tugomba kumutabariza kubera ko ibintu barimo kumukorera ni ibintu by'agashinyaguro. Nizo mpamvu nahisemo kuvuga nti reka mbe nabasomera iri tangazo. Iyo itangazo ryasohotse ryo ku itariki ya 20 z'ukwa gatandatu 2021 riragira riti ni itangazo ngo mbwirwa ruhame ry'umuryango wa Juvenal Habyarimana. Gutwebwe reka ndibasomere uko riri. Gutwebwe abana b'umuryango wa Habyarimana tubabajwe n'amakuru amaze iminsi acicikana mu binyamakuru ko umubyeyi wacu yateguye kandi aganashyira mu bikorwa amahano yabereye mu Rwanda mu 1994 y'ubwicanyi bwiswe itsembabwoko. Tubabazwa cyane n'uburyo abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga bamwe bakomeje umuco wo gushyigikira ibinyoma, bakanga kuvuga ukuri kugira ngo bateshe umutwe abatavuga rumwe nabo. Ibinyoma ku mubyeyi wacu byatangiye kera ku buryo byageze naho bavuga ko ari we wishe data muri cya gikorwa terabwoba cyamuhitanye ku itariki ya 6 Mata 1994. None bigeze naho bamugerekaho ko yateguye itsembatsemba. Abivuga biyibagiza nkana ko inkiko zakoze kuri iki kibazo cya genocide mu Rwanda zitashoboye kugira uwo zihamya kuyitegura mu bo zemeye gucira imanza. Mu muryango wacu twabaha nk'urugero kuri musaza wa mama Protase Zigiragirazo, nawe wari wararezwe kuba yarateguye akanakora iyo genocide, ko urubanza rwe rwarangiye urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda TPIR
rwa Arusha rumugize umwere mu byaha byose yaregwaga. Turagira ngo twibutse by'umwihariko ko ku bijyanye n'ikirego cy'akazu bakunze gutsindagira kuri mama, urwo rukiko rwasanze ibimenyetso ubushinjacyaha bwaruzaniye bishingiye ku mazimwe adafite ifatizo. Tuributsa kandi ko mu madosiye yose yizwe n'urwo rukiko nta na hamwe izina rya mama rivugwa ko haba hari uruhare yagize mu bwicanyi bwabaye mu Rwanda. Umubyeyi wacu turamuzi neza, kuva yashakana na papa nta kazi ka leta yigeze akora, nta mwanya w'ubuyobozi yigeze agira mu rwego rw'ubucungagihugu cyangwa rw'amashyaka, yewe nta n'ibiro yigeze agira nk'uko tubibona mu bihugu bimwe na bimwe. Kumufasha w'umukuru w'igihugu ntabwo yigeze akoresha inama cyangwa ngo ayitabire, yaba iya gisirikare cyangwa iy'abanyapolitike, haba mbere cyangwa naho papa wacu yitabiye Imana. Ku batabizi cyangwa abatangiye kubyibagirwa, twibutse ko mama yahise ahungishwa papa akimara kwicwa ku itariki ya 8 Mata kubera imirwano yari yubuye muri Kigali, yibasiye cyane cyane agace ka Kanombe aho twari dutuye. Abafaransa babimufashijemo bakamugeza ibanji mu gihugu cya Repubulika Centrafricaine, barabizi neza. Kandi n'umuntu ushyira mu gaciro wese yakumva ko urebye ukuntu itumanaho ryo muri ibyo bihe byari rimeze, nta kuntu washoboraga gutanga amabwiriza mu basirikare cyangwa mu bakuru b'amashyaka umunsi ku wundi. Ese ubundi usibye gushinyagura umugore ukimara gutakaza umugabo agahungishwa atanashoboye kumushyingura, icyamushishikaza ni ikihe kindi usibye gushaka uko yakwiyubaka mu gahinda n'ishavu biri kumushengura? Icyaha kigaragarizwa mu bucamanza. Twemera ko ubucamanza butagira aho bubogamira mu gushaka ukuri aribo bwonyine bufite ubushobozi bwo gutanga ubutabera. Nta n'umuntu n'umwe wundi ubifitiye uburenganzira kabone n'ubwo yaba akomeye ate muri politiki. Umubyeyi wacu ntabwo yihishe, nta rukiko rwigeze rumushaka ngo rumubute. Ntiyigeze ahwema gutangariza amahanga yose ko yiteguye kwitaba urukiko rwose rwo mu gihugu abarizwamo cy'Ufaransa igihe cyose ruzumva rumukeneye. Tuboneyeho no gusaba abirirwa bamwandagaza ko bamuha amahoro bakareka inzego z'ubutabera niba barazitabaje zigakora akazi kazo. Amategeko agenga ikiremwa muntu bita mu Gifaransa Declaration Universelle des Droits de l'Homme yashyizweho n'umuryango w'abibumbye ntabwo yemera ko umuntu afatwa nk'igicuruzwa agatotezwa ndetse akaba ashobora kuguranwa inyungu z'agatsiko akanaka amafaranga cyangwa ibintu ibyo aribyo byose. Igituma tugombye kubyibutsa ni uko duhereye ku byo tubona mu nzego zikwirakwiza amakuru, perezida w'Ubufaransa asa n'ushaka kugira umubyeyi wacu kimwe mu biguzi perezida w'u Rwanda yamuciye kugira ngo ibyo bihugu byombi bishobore gutsura umubano umaze igihe uri mu mahindure. Dufitiye icyizere inzego z'ubutabera z'Ubufaransa nizo zishobora gukemura ikibazo cy'ibirego byose bamuhimbira. Turahamya ko zitazabura gusanga ko ari umwere koko. Dusabye abantu bose bazi ukuri kubahanuye indege bakadufasha kubishyira hanze, maze uwakomye imbarutso akagaragara kandi agashyikirizwa ubucamanza. Twivuza ko Abanyarwanda twashyira imbere gushaka ukuri n'ubutabera ku byabaye mu Rwanda tutabangamirana. Nibyo nzira y'ubwiyunge nyabwo. Ikwirakwizwa ry'ibihuha no gusebanya bihagarare maze umubyeyi wacu agira amahoro. Aha ageze mu zabukuru abone igihe cyo kwiyitaho we n'umuryango we. Buri wese afite uburenganzira
bwo kuba aho ashaka mu mahoro n'umutekano. Abanyarwanda bicare bashyire hamwe bashake ubumwe n'ubwiyunge aho guhora bashyamirana bakanahimbirana ibyaha bitigeze bikorwa ifatwa irigiswa n'icarubozo ku Banyarwanda bya buri munsi rigomba guhagarara hagashyirwa imbere ingamba zihuza Abanyarwanda aho kubatanya. Dushimiye abadufasha bose muri uru rubanza rwo gushaka ukuri. Imana ibahe umugisha. Bikorewe i Paris ku itariki ya 26/6/2021 umuryango wa Habyarimana. Aha nabibutsa ko hari inkuru yasohotse uyu munsi mu gihe com. Iyo nkuru iragira ite, reka nze mbashakire icyo yavuze ku ruriya mufakazi umudamu wa Habyarimana Yuvenali. Reka nze nshake icyo igihe ko cyabivuzeho kanze ndebe iyo nkuru irihehera iyo nkuru bo iyo nkuru reka nze nsubire hasi gishake. Ni inkuru ivuga ko ngo Habyarimana apfa araswa indege bayihanura ngo yari ari muri procedure yo kudivorusa n'uriya Agatha Kanziga umudamu we. Noneho umuntu arakibaza ibyo bintu bishingiye hehe. Harimo amagambo atoroshye umuntu yakwita ko ari amagambo yo gusebanya, gutoneka, gusesereza n'ibiki byose, ariko amagambo adakwiye kubwirwa umuntu w'umufakazi, umuntu biciye umugabo bagirikeho no kumujomba ibikwasi, kumutoneka n'umuntu agita kumutoneka. Ndabona ari ikinyabupfura gikeya. Niba umuntu waramwica umugabo muhamahoro agende abiyo ngiyo agahinda kamwice kamutsinde iyo ngiyo yari mu buhungiro n'iki byose, ariko kumukurikirana nawe ukajya kumutoneka no kumugerekaho ibyaha atakoze kumushinyagurira niko umuntu yavuga. Ndabona ari ikintu gikomeye. Iyo nkuru yasohotse uyu munsi ku itariki ya 26/6/2021 iyo mu gihe kom iravuga ngo yiswe umusazi gatanya n'umugabo ibidasanzwe kuri Agatha Habyarimana isubyo mu mubano w'u Rwanda n'u Faransa. Urumva ko leta y'u Rwanda cyangwa ikinyamakuru igiye ko ni cya Kagame, ariko kiravuga ko ngo uriya mudamu Agathe Habyarimana ngo ari isubyo ngo hagati y'umubano na u Rwanda n'u Faransa. Nubwo ko ari simbizi niba ari kidobya, wenda umuntu yabyita kidobya, ariko umuntu yabyita wenda ko ari we utuma wenda u Rwanda n'u Faransa bitabana neza. Ubwo ngubwo umuntu bice bishaka kuvuga, ariko igitangaza no kuvuga ngo muri 1994 iriya ndege bayihanura ngo bari bari ngo Habyarimana yari arimo procedure ngo yo gutandukana muri ya gukora divorce n'umugore. Urumva nabyo ni ibintu byo guharabika umuntu. Cyo itangazo ry'umuryango wa Habyarimana muraryumvise. Ikigaragara nuko gusa uriya mudamu uriya mufakazi baramwibasiye kandi nta gitangaza kirimo, ariko ni ibintu biteye ubwoba. Reka ndekere aho ngaho, ni ya information gusambaha kuri iki kibazo. Gutabariza umuntu urengana wese kimwe n'abandi bose barengana, murabona ko uyu muntu ararengana, baramugora, baramushinyagurira n'iki byose, nawe agomba gutabarizwa. Ngo reka rero ndebe niba hari undi muntu waba waje mu kiganiro, nawe muhe ijambo abanza basuhuze. Ngo reka ndebe kandi niba hari uwaba waje mu kiganiro abanza basuhuze. Ndabona ntawura. Mushimiye hari, ndakubona. Mushimiye wasuhuza batwumva. Ya urakoze cyane kuba umpaye akanya. Ndagusuhuza cyane, ndasuhuza na Chantal na Serge, ndasuhuza n'abandi bose turi bufatanye muri iki kiganiro. Nsuhuza kandi n'abari budukurikire n'abazumva iki kiganiro. Nsuhuza kandi nanone n'abantu bose bari mu impinduka turimo dukora, basaba kandi mbamenyesha ko turagira ikiganiro cyiza muri kano kanya. Murakoze. Urakoze Mushimiye. Reka rero duhere ku ngingo yacu ya mbere. Wenda ahangaha kuko twari panze ni ya gatatu, ariko reka bayo duheraho kubera ko ni ingingo irimo kuvugwa cyane ubungubu ishyushye, ko mu Rwanda bamaze gufata ingamba, inama y'abaminisitiri yateranye ifata ingamba zikomeye cyane. Reka nsabe
Chantari azidusomere izo ngamba zafashwe noneho mu rwego rwo kugwanya COVID irimo kwiyongera cyane mu Rwanda noneho ibindi turabikomeza nyuma ijambo rya Chantari kuri uyu wa mbere kuri uyu wa mbere ku itariki ya 21 nibwo nama yateranye kaba yariyobowe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame bakaba rero bari kutubwira ibyemezo byafatiwe muri iyo nama ariko tukaba twebwe turi bwibande ku byemezo birebana na COVID mu byemezo byafatiwe muri iyi nama ambo bakaba bavuga ruko yukore itangazo rero rikaba rivuga ibyemezo by'iyi nama byafashwe donc mu nama y'abaminisitiri yabaye kuri uyu wa mbere ku itariki ya 21 z'uku kwezi inama y'abaminisitiri ikaba yabereye muri village urugwiro patati patata yobowe na perezida wa repubulika Kagame inama y'abaminisitiri rero ikaba yemeje ingamba ya mbere inama y'abaminisitiri yemeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye kuwa 12 Kamena umwaka w'ibihumbi 2021 ngamba ya kabiri nyuma yo kubona ko imibare y'abandura COVID-19 ikomeje kwiyongera inama y'abaminisitiri yafashe ingamba mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ubwiyongere bwa COVID-19 mu rwego rwo gukomeza gukumira ikwirakwira rya COVID-19 abaturage bose barongera kwibutswa ko ari ngombwa kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 harimo gusiga intera hagati y'umuntu n'undi kwambara agapfukamunwa neza no gukaraba intoki abatazabyubahiriza bazafatirwa ibihano ingamba zikurikira rero zigomba gushyirwa mu bikorwa guhera kuwa gatatu tariki ya 23 Kamena uyu mwaka kandi zizongera kuvugururwa nyuma y'ibyumweru bibiri hashingiwe ku isesengura ry'inzego z'ubuzima ingamba ya mbere rero yafashwe hakaba harimo ko ikabivuga yuko ingendo zibujijwe guhera saa moya z'ijoro kugeza saa kumi za mu gitondo ubwo ngubwo nyine ni kuvhose saa moya ubwo ni bazajya gufatira mu nzira bajya kukuraza muri stade n'akazi kawe kugeza saa kumi za mu gitondo ibikorwa byose byemerewe gukomeza bizajya bifungura saa kumi n'ebyiri za bizajya bifunga saa kumi n'ebyiri za nimugoroba murabyumva rero yuko ubwo ngubwo ari utubutike ari udusoko ari uduki twose ari abantu mbega ubwo ngubwo saa kumi n'ebyiri ni ukugira vuba na bwangu mukava mu nzira mwiruka nka mutaha iyindi ngamba nivuga uko ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'intara ndetse n'ingendo hagati y'uturere tundi tw'igihugu zibujijwe kereka ku mpamvu za serivisi z'ubuzima cyangwa izindi serivisi z'ingenzi icyakora imodoka zitwaye ibicuruzwa zemewe kugenda mu turere twose ariko ntizitware abantu barenze babiri abagenzi bose binjira mu gihugu hakoreshejwe ikibuga mpuzamahanga cya Kigali bagomba kuba bafite icyemezo cy'uko bipimishije COVID-19 donc barakoze test de PCR ubundi bakaba barakoresheje iyo PCR amasaha 72 mbere y'uko bahaguruka iyo PCR igomba kuba ari negative bien sûr kandi bakubahiriza amabwiriza y'inzego z'ubuzima yo kwirinda COVID-19 ubwo ibyo ngibyo nibyo ku kibuga cy'indege n'abantu bashaka kujya mu Rwanda bavuye mu mahanga imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange zizakomeza gutwara abantu batarenze 50% by'umubare w'abantu zagenewe gutwara abatwara bisi barasabwa kugenzura ko abagenzi bahana intera kandi bagatwara gusa abambaye agapfukamunwa
za moto n'amagare byemerewe gukomeza gutwara abagenzi. Abatwara moto n'amagare barasabwa kubahiriza amabwiriza y'isuku buri gihe. Inama zikorwa imbona nkubone physique meeting. Ewe ni do inama zikorwa imbona nkubone zizakomeza. Wi okay zizakomezwa zizakomeza mbabarire umubare wabitabira inama ntugomba kurenza 30% by'ubushobozi bwo kwakira abantu bwaho bubera abita bubera. Abitabiriye inama bagomba kugaragaza ko bipimishije COVID. Okay. Donc amanama ashobora kuba ariko ntibarenze 30% by'umubare wa rusanzwe iyo sare yaberewemo yabereyemo yakira. Nicyo bishatse kuvuga amateraniro rusange harimo ubusabane n'ibirori bitandukanye byaba ibivera mu ngo cyangwa ahandi hose birabujijwe. Aha ngayo ya makwe ya buri munsi rero bajya babafata ubwo ngubwo muramenye bari kubabwira. Imihango y'ubukwe yose harimo gusaba no gukwa ishyingirwa rikorewe imbere y'ubuyobozi bwa leta n'irikorewe mu nsengero birasubitswe. Okay, donc bindi barabisubitse byose byose. Ibikorwa by'inzego za leta bizakomeza ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi b'ingenzi batarenze 15% by'abakozi bose, abandi bakozi bagakorera mu rugo ariko bakagenda basimburana. Okay. Ibikorwa by'inzego z'abikorera bizakomeza ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi batarenze 50% by'abakozi bose, abandi bagakorera mu rugo. Amasoko n'amaduka azakomeza gukora ariko bajye basimburana umubare utarenze 50% w'abacuruzi bemerewe kuyakoreramo. Restaurant na cafe zizakomeza gukora ariko ntizirenze 30% by'ubushobozi bwazo bwo kwakira abantu zemerewe kwakira abakiriya kugeza saa 12 za nimugoroba. Restaurant zizagenwa na AHDB zizajya zisaba abazigana kwerekana ko bipimishije COVID-19. Amabwiriza arambuye kuri iyi ngingo azatangwa na AHDB. Binibikira. Donc ubu ngubu ni ukuvuga yuko kugira ngo ujye muri restaurant cyangwa ujye muri kafe ujye kunywa kafe ahantu bisaba yuko uzaba warakoresheje test ya COVID kandi yo test nyine ya mpanka yinikira. Mbo tuzaba tureba uko bazabigenza. Ibikorwa bya siporo y'umuntu ku giti cye n'izikorerwa hanze abantu bategeranye bizakomeza kubahirizwa ingamba zo kwirinda COVID-19. Ibigo bikorerwamo imyitozo ngororamubiri za gym donc zizakomeza gukora ariko ntibirenze 15% by'ubushobozi bwabyo bwo kwakira abantu. Abitabira imyitozo ngororamubiri bagomba kuba bipimishije COVID-19. Amabwiriza arambuye kuri iyi ngingo nayo azatangwa na ministre wa siporo. Bo za piscine rero na za spa nazo zizakomeza gufungura. Icyakora abantu bacumbitse muri hoteli bemerewe gukora izo siporo muri hoteli bacumbitsemo ariko berekanye ko bipimishije COVID-19. Utubari twose tuzakomeza gufunga. Ibikorwa by'ubukerarugendo bizakomeza kubahirizwa ibikorwa by'ubukerarugendo bizakomeza hubahirizwa amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Muri ibyo bikorwa harimo amahoteli abashinzwe kuyobora ba mukerarugendo na serivisi zo gutwara ba mukerarugendo.
amabwiriza arambuye kuri ingingo azatangwa na AHDB. Insengero nazo zahawe uburenganzira bwo gukora kuko zujuje ibyangombwa mu kwirinda COVID-19 zizakomeza kwakira abantu ku kigero kitarenze 30% by'ubushobozi bwazo. Umubare w'abitabira ikiriyo ntugomba kurenza abantu 10 icyarimwe. N'imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu 30. Igikorwa cy'imikino y'amahi ibikorwa by'imikino y'amahirwe bizafungura mu byiciro. Gahunda yuko bizafungurwa izatangazwa na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda nyuma yo kugenzura ko byubahirije ingamba zo kwirinda COVID-19. Inama mbo ndumva ari ibingibi bavuga muri makeya. Ngizo rero ingamba zafashwe mu gihe cy'iminsi 15 niba nabisomye neza. Urakoze, urakoze. Reka manzi nakire Modeste. Modeste, urakoze Chantal kudusomera izo ngamba zafashwe na nama y'abaminisitiri. Ubwo harimo abantu benshi wenda babakeneye batabyumvise, babakeneye kubyumva. Ubwo abadukurikira ubwo bumvise ibyo aribyo. Reka nakire Modeste mu kiganiro. Modeste, uratwumva? Ndakumva neza. Watuza batwumva, ubwo turaza kuguha ijambo mu kanya nawe, watakanye ugasuhuza batwumva. Urakoze cyane Edouard, ndabanza ngusuhuze, suhuze na Chantal, ndetse n'abandi bose bari mu kiganiro, ndetse kandi ndasuhuza n'abanyarwanda batwumva mu bice bitandukanye by'isi. Urakoze cyane. Urakoze Modeste, kandi turagushimiye cyane kwitabira iki kiganiro cyacu, ubwo turavuga ijambo mu kanya udusangize ibitekerezo byawe. Aha ngaha rero kuri ingingo ya mbere, njyewe mfite ibibazo, akabazo gatoya, wenda muri bubashe kukansobanurira abo dukorana ikiganiro, n'undi wese udukurikira wenda azabasha kugasobanura. Muri iyi minsi hari inkuru nyinshi zagiye zisohoka mu binyamakuru bya Leta zivuga ko umubare w'abandura COVID wiyongereye cyane, ndetse hari inkuru ivuga ko ndumva ari Kigali Today yanditse ko ngo mu minsi 10 habonetse abarwayi bashya 3,000, ubwo urumva ko ni abantu barenga 300 ku munsi bashyashya, abarwayi barenga 300 ku munsi bashyashya. Hari inkuru nyinshi zagiye zisohoka zerekana ko ngo habonetse abarwayi barenga 450 ku munsi. Hari inkuru ndumva yo mu gihe ko yandika ko mu minsi 5 habonetse abarwayi 1,750. Abarwayi babonetse mu minsi 5 1,750 ngirengo n'imibare nyibuka neza. Noneho ngo bakaba ababonetse mu minsi 5 ishize baruta 1,750 bashyashya, abarwayi bashyashya babonetse mu minsi 5 baruta ababonetse mu kwezi kose kwa gatanu gushize. Murumva ko harimo ikintu gikomeye cyane, murumva ko byariyongereye cyane. Hari n'inkuru yo muri ivuga ko RBC cyaki kigo cyo ngo Rwanda Biomedical Center cya kigo cy'ubuzima kivuga ko ngo ubwandu bwiyongereho 275%. Hari indi nkuru ivuga ko ngo numba yo mugihe ko mugire ngo ivuga ko ngo ibitanda kera habaga hari ibitanda ariko bitariho abarwayi, ariko ngo ubu ngo bitanda 83% by'ibitanda bihari byose biriho abarwayi kandi barembye. Donc ibitanda 83%, numva ko hasigaye kubitanda zaga 17% kwenda ngumuna byarangiye. Bon, ikindi nkaba nabibutsa ngaho ko mu bihugu byateye imbere akenshi iyo bagiye gushyiraho guma mu rugo akenshi babiterwa n'umubare w'ibitanda usigaye mu bitaro. Iyo babona abarwayi ibitanda birimo gushira, bahita bashyira abantu muri guma mu rugo ako kanya kugira ngo wenda batazarwara bakaza ari benshi bakabura aho babashyira mu bitaro. Ahangaha mumva ko mu Rwanda bageze inkuru nkurikije inkuru ntabwo inkuru yasohotse neza cyangwa ejo bundi ko umubare w'ibitanda 83% mu bitaro byose birokipe kandi biriho abarwayi barembye. Ikindi bakavuga ko ngo abarwayi 40% ubu ngubu bari kuri bya byuma bitanga oxygene. Ubwo rero bikabereka neza ko situation yabaye mu gihe gito cyane habonetse abarwayi benshi indwara nako ubwandu buriyongera cyane. Harimo abanje kuvuga ko ngo bwatewe n'ikiruka cya no kuruka kw'ikirunga cya Nyiragongo, ariko bishobora kuba atari byo. Iyo wanarije izindi nkuru
izindi nkuru ziva mu ukuntu ubwiyongere bwa COVID muri Afurika buhagaze. Hari inkuru ya RFI, inkuru ya RFI ivuga ko, reka nzi bashakire nayo, inkuru ya RFI ivuga ko mu Bugande ngo inkuru ya RFI iravuga ngo Luganda ngo Luganda detient le triste record de cumuler 5 variants du COVID-19. Nukuvuga ngo inkuru ya Radio France Internationale iravuga ko ngo mu Bugande kandi ari kure y'u Rwanda cyane ngo niho hari rokoru yo kuba harimo mu gihugu cy'u Bugande harimo rokoru yo kugira COVID z'ubwoko bwinshi. Bavuga ko harimo COVID y'ubwoko bwa mu Buhinde, COVID yo mu bwoko bwa Brazil, COVID yo mu bwoko bwo muri Sudafrika, ngo hakaba hari na COVID yo mu Buganda nayo idasanzwe. Nabonye niyo nkuru ibinyamakuru byo mu Rwanda bagiye ko mucyashyize mu Kinyarwanda, bavuga ko mu Buganda ibintu bimeze nabi, hari COVID virus z'ubwoko bwinshi cyane, zose niyo na COVID yo mu Bwongereza ngo irahari, zose zateraniye mu Bugande, kandi ngo n'u Bugande hari yabo COVID yabo yihariye itaba ahandi hantu. Umva ko kandi mu Bugande hari kure y'u Rwanda, iki ngicyo mucyumve. Hari indi nkuru ya nanone yerekana ko muri Senegal naho ni muri Afurika, murabibona muri Senegal. Iyo nkuru nayo ni ya RFI nayo Radio France Internationale, iyo nkuru yavuga ko 4 variants circule au Sénégal alors que la vaccination se fait lentement. Donc bavuga ko muri Sénégal naho hari ubwoko bune butandukanye bwa virus. Mu Buganda hari ubwoko butanu butandukanye bwa virus, noneho muri Sénégal nako hakaba hari ubwoko bune bwa virus butandukanye. Murumva rero ko muri rusange no muri Congo iriyongera cyane, byo mwarabyumvise, muko muri rusange muri Afurika virus irimo kwiyongera cyane, kandi ntabwo ari virusi isanzwe, ni virusi zose zizwi zabaye mu bihugu byose ziri komatanye, zose zihurira muri Afurika. Urumva rero ko ubwiyongere bwa virusi ya COVID 19 mu Rwanda, nubwo hari abayobozi nzi ko ari umuyobozi uhakanye yuko ngo virusi yo mu Buhinde idahari, bushobora kuba bifitanye isano n'izi za virusi zitandukanye zageze muri Afurika deja. Umuntu akaba yanabwira abantu bakunda kugenda babeshya imibare berekana ku Rwanda ibintu bimeze neza, njye nababwira ko na mbere muzi ko COVID yageze mu Rwanda ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatatu 2020, ibyo ni ofisiyel. Ariko mbere yuko ihagera hari abantu bitwaga na COVID u Rwanda rukabihisha, turabizi, tuzi naho bapfiriye, tuzi n'abantu bagiye kubahambisha. Donc turabizi neza ko hari abantu bitwaga na COVID, abantu bakajya guhamba umuntu bavayo bakabafata bose, polisi ikaza kubahiga ikabashyira muri karantene. Urumva ko babaga bazi neza ko uwo muntu wapfuye yishwe na COVID, kubera ko abantu babaga bagiye kumuhamba bose, ndaboro habaga hari abapolisi abantu bagenzura abantu bahaje baribo, barangiza bose bakaba kumunzura bakajya kubafungira ahantu runaka. Urumva ko kandi ofisiye Roma kuri COVID itaragera mu Rwanda, ariko urumva ko harimo abantu bapfaga bishwe na COVID. Rero icyo umuntu yavuga nuko harimo abantu ubona ko wenda bishimira ko mu Bugande wenda hageze COVID imeze nabi, kandi ntabwo umuntu yaravuga ko abo bantu niyo batekereza neza. Ntabwo twize tubona ko COVID nka ziriya zose zikomeye ishobora kuza ikajya muri Brazil ikarekeraho ngo ntige mu bihugu bituranye ngo igere mu Buhinde ireke. Ubu ngubu hano i Burayi hari iriya virus yo mu Buhinde iri Burayi yarahageze deja. Urumva ko ntabwo rero iza ntabwo ushobora kutubwira ngo izaza zigere mu Bugande wowe ubyine wumve ko kwera ku Bugande wenda mutumvikana wumve ko ibintu bigushimishe. Ntabwo ziriya virusi zose zishobora kuza ngo ziterane mu Bugande no mu bihugu bindi duturanye iwabo bitahagera, ibyo ntabwo bishoboka. Kandi nanone mu buryo bw'ubukerarugendo, iyo virusi yageze ahantu hose bahita bahitikita yuko ako karere kose kanduye kafite intuzo. Ntabwo nibura niyo waba uri point wendi waba udahari, ntabwo uzabona abakerarugendo bahaguruka ngo baje wawe gusa ngo ntabwo ihari. No, akarere kose niramuka igeze muri Afurika ngo bazavuga bati Afurika yose yageze naho itari, byose bazahita bakubirana bavuge bati karere kose irahari. Ubu rero ko harimo abantu bishimira ko ngo yageze ahandi, ariko
ntabwo yize igera ahantu hose ntabwo ihagarara ntabwo wigeze ubona virusi izambwe ihagarare mu Bwongereza kugera mu bindi bihugu igiye mu Butaliyani igiye kugera ahandi yize irasirikira ikagera ahantu hose ubwo rero abantu bishimira ko yabageze mu Bugande bo ba umva nabonye bivuga basa nkaho rwose bibateye firingi wenda nk'uko umuntu yavuga mu Cyongereza bateye firingi yuko Ubugande hajemo basa nkaho bibagiwe ko izagera n'ahandi hose no nkwanga hari iki kibazo kiri mumbara ko muri rusange virusi iri kuzamuka mu karere kose kandi munako mu Afrika hose kandi bizagira ingaruka ku bihugu byose ku byerekeye ubukerarugendo n'ibindi byose bizagira ingaruka ku bihugu byose ntabwo nta gihugu nimwe kimwe kizabaye parinye kubera ko birakomeye ariko ikibazo nyine mfite umunsi ni iki ngiki tubonye imibare y'ukuntu izamuka hari ahantu batwereka ko virusi rimwe na rimwe mu minsi imwe n'imwe usanga handuye abantu barenga 160 ku munsi ariko mu by'ukuri ziriya ngamba bafashe nta nubwo ari guma mu rugo yego ni ingamba zikaze ariko ziroroshye cyane ziroroshye ugereranyije n'izo bafashe kuri tariki 21 z'ukwa gatatu 2020 ubwo bakoraga guma mu rugo ya mbere bavuga bati bajyaga muri guma mu rugo ya mbere icyo gihe bafashe ingamba zikomeye cyane kuruta izo bafashe ubu ngubu ariko uko turebe ni uko icyo gihe byari bimeze n'uko nguko bimeze donc tubonye ko aba mu Rwanda haboneka abarwayi iminsi imwe n'imwe barenga 150 ku munsi mu minsi itanu hakaba harabonetse abarwayi 175 mu minsi itanu baruta ababonetse bose mu kwezi gushize ubwo nibo babyanikanaga ari twebwe hari uwanditse ko ngo mu minsi itatu habonetse 3000 iyo yose urumva ko uburwayi bwiyongereye 275% ibyo ni kiriya kigo cya leta nibwo kibivuga ibitanda bikaba byashize 83% bikaba biriho abarwayi barwaye cyane barembye 40% by'abari mu bitaro bakaba bari ku myuka ku byuma bitanga ogusijene urumva ko ntabwo bimeze neza ariko noneho reka dusubire inyuma tujye mu kwezi kwa gatatu 2020 igihe bajaga muri guma mu rugo ya mbere ubu ngubu ntabwo bigeze bajya muri guma mu rugo ingamba bafashe ziri munsi ya guma mu rugo kuko umva ntabwo babwiye abantu ngo nta muntu ugomba kuva mu rugo ngo mwese nimugume mu rugo ngo amaduka yose arafunze ibintu byose bimeze gutya ibintu biracyakora wenda bagabanyije amasaha ariko biracyafunguye ariko icyo gihe byari bimeze bite rero reka ndebe inkuru reka ndebe inkuru iri mu Cyongereza yanditswe ngo na guard.com ngo Rwanda authorities close borders as of March 21st tongo ngo ku itariki ya 21 z'ukwa gatatu 2020 Rwanda rwafunze imipaka n'uyu munsi ntabwo bwiza rufunga imipaka ariko igihe bari bafunze imipaka indege zari zahagaze hasigaye hagenda indege gusa zitwara imizigo icyo gihe byari bikomeye noneho rero turebe icyo gihe ku itariki ya 21 uko byari bimeze nkurikije amakuru abangaba batanga ariko nanashatse nayo nayabonye ndumva ku itariki ya 20 z'ukwa gatatu 2020 icyo gihe mbere umunsi umwe mbere yuko bashyiraho guma mu rugo ya mbere hari habonetse abarwayi 6 mubyumve neza hari habonetse abarwayi 6 noneho iyi nkuru yo iravuga ko ngo kwa mbere ku itariki ya 23 z'ukwa gatatu 2020 ngo mu Rwanda ngo DRR ngo 17 confirmed covid 19 cases ngo hari ikaza abantu barwaye COVID-19 17 gusa bwo mu Rwanda ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa gatatu 2020 bamaze iminsi ibiri bagiye mu rugo hari abarwayi gusa 17 ba COVID-19 iyi ni inkuru kandi ntabwo babeshya kuko nibyo kubera ko icyo gihe imibare yari ikiri hasi cyane ariko icyo gihe bagiye muri guma mu rugo ibintu byose bihagarara indege zirahagarara abantu bagumisha mu rugo nta gihe umuntu usunutse izuru hanze ibintu byose barabifunga akazi karahagarara byose ariko ibyo ubu ngubu bafashe ingamba bafashe ubu ngubu ziroroshye cyane yenda zirakomeye ariko ntaho zihuriye nizo bari bafashe icyo gihe kandi icyo gihe hari abarwayi bake cyane umva abarwayi 17 bonyine mu gihugu bakakira abantu muri guma mu rugo ariko ubu turabona abarwayi 150 buri munsi abarwayi 3000 mu minsi 10 ariko ntibashyira abantu muri guma mu rugo naho umuntu akibaza ati
icyo gihe bashyira abantu muri guma mu rugo byari kwigana ibihugu by'Iburayi babashyizemo kubera wenda byari mode kujya muri guma mu rugo kure ko ubona hari bake cyane none se niba izo ngamba barazifashe zari zikaze hari abarwayi 17 mu gihugu gusa haboneka abarwayi 6 ku munsi ubu ngubu hakaba haboneka abarwayi barenga 550 rimwe na rimwe muri mwaye ne berekana abarwayi barenga 300 ku munsi sibashyire muri guma mu rugo iyo guma mu rugo yo muri 2020 kutari cya 23 bayisobanura gute ko bashyira abantu muri guma mu rugo ubu ngubu bakaba batabashyiramo kandi ariko uburwayi bw'ikubye inshuro zirenga 30 kurumba iki gihe twari dufite abarwayi 6 ku munsi bashyashya 6 turafite abarwayi barenga 350 ahangaha rero nta gisobanuro mbifiteho ubyumva neza yabinsobanurira ngatekereza ko ku giti cyanjye ntekereza ko ubundi urebye ku bintu bimeze ukurikiye ku bintu bimeze bagombye neza kuba barashyize abantu muri guma mu rugo nta wiyifuza ariko uko urebye uko uburwayi buzamuka nuko mu karere bimeze bagombye neza kuba barashyize abantu muri guma mu rugo bagakinga wenda bafunga imipaka kugira ngo wenda iyo virusi barimo kuvuga izo virusi ishyano ryose ngo ziri bugande wenda usiye ko imipaka yenda tubinafunze ariko bakabikora uko babikoze muri mu kwezi kwa 3 2020 kubera ko niho byari byoroshye ariko bafashe ingamba zikomeye cyane rero njye nkakeka ko ibintu birakomeye cyane barabizi ko bikomeye ko uburwayi buziyongera bakakivangamo virusi z'ubwoko bwinshi zaturutse mu bihugu byinshi byo ku isi ariko bafite ubwoba Kagame afite ubwoba bwaguma mu rugo yaramukanze kubera guma mu rugo yazanye induru abantu barasonza abura ibyo abagaburira bijya hanze birasakuza byerekana bwa bukene bwe buhita bugaragara bwerekana ko atabasha gufasha abaturage be abarasonza babura icyo barya abantu babura amakara babura amazi babura ibiryo bagira gute rero byaramukanze ku buryo yemera ibintu bikadogera ariko kuvuga ngo arasubira arafata asubiza abantu muri guma mu rugo nka yayindi yo mu mwaka ushize nubwo situation ikaze cyane kurusha iyo mu mwaka ushize Kagame yarabitinye ni naho turutse za nduru zose za bayidamange za bakarasira zaki abanyamakuru bamwandagaza bamwerekana ko leta ye yatereranye abakene nta bantu bishwe n'inzara n'iki byose induru zikavuga umuriro ukaka kubera iyo guma mu rugo Kagame yanze kongera gusubiza abantu muri guma mu rugo usibye ko situation uko imeze ubundi yagombye kubasubizamo nashatse kubigereranya n'ibyabaye muri 2020 uko situation yari imeze ubundi igihe ubundi cyarageze cyaranarenze ariko Kagame ntabwo sinzi ko ashobora kongera wenda gukora ikosa ryo gusubiza abantu muri guma mu rugo urebye ibyo guma mu rugo yamukoreye yaramwandagaje iramutamaza imwambika ubusa donc imwambika ubusa yerekana ko igihugu cye nta atabasha gufasha abantu ikindi kintu ngiye nshaka kubaza ahangaha murabona ko muri zingamba bafashe barategeka abantu kwambara udupfukamunwa barategeka abantu gukaraba dusubire nk'uko twabivuze ubushize muri guma mu rugo ya mbere ko bategeka abantu gukaraba abantu bose bafite isabune none abakene bariyongere abantu bari mu bukene bukabije bari batuwe ari 1,000,000 n'igice none babaye 2,000,000 n'igice kandi u Rwanda rutubwira ko abo bantu baba badafite ubushobozi bwo kwigurira isabune no kwigurira amazi abantu ko ni gute leta yategeka abantu twongere tubisubire nk'uko twabikoze umwaka ushize ni gute leta yategeka abantu abantu bari mu bukene bukabije batabasha kugura isabune n'amazi ukabategeka gukaraba kandi ukababwira ko uzabahana nibadakaraba icyo ngicyo nicyo ni ikibazo ngiye mbaza ucyumva yakinsobanura ikindi abantu bose ntabwo barabona udupfukamunwa mwibuke neza ko ubungubu kuva covid yatera muri kwezi kwa 3 2020 hari abaturage ikiciro cy'abaturage kitigeze kibona udupfukamunwa twagiye tubona abantu benshi bantu ku giti cyabo umuntu akaguru udupfukamunwa 1,000 ONG ikagenda ikaba abantu 3,000 abantu runaka bakaba udupfukamunwa ariko ibyo ni ibintu by'ubugira neza byo guha abantu bamwe na bamwe bitewe n'ubushobozi ufite ukagenda ukabaha abantu 1,000 abantu 300 abantu 700 ukabaha udupfukamunwa kandi nabo bakamwe kamwe niba abana gafite akapfukamunwa k'umwaka ushize ubu ngubu karashaje ariko hari abantu batigeze batunga udupfukamunwa tukibaza rero tuti tukibaza ikibazo twibajije umwaka ushize ni gute utegeka kwambara abantu agapfukamunwa utegeka abantu kwambara udupfukamunwa
kandi uzi neza ko nta bushobozi bafite bwo kugura udupfukamunwa ntatwo. Aha ngaha ni ikibazo umuntu yabaza, twara kibazo n'umwaka ushize ni gute leta itinyuka guhana abantu ngo ntibambe udupfukamunwa kandi uzi neza ko nta bushobozi bafite bwo kugura agapfukamunwa. Aha ngaha ni ikibazo umuntu yasubiramo. Ikindi kigaragara nuko muri izi ngamba bafashe, murabona ko abakozi ba leta leta ubwayo ivuga ko abantu bayikorera bemere kujya mu kazi ari 15%, ariko mu bigenga bashyizeho 30%. Ikindi murabona ko amahoteli yo na amahoteli n'ibintu by'ubukerarugendo byo kubera ko ari ibintu byo mu gatsiko kandi bavuga ko bizana amadovize byo ntabwo bajya babihagarika rwose, ni nta kibazo ubu ntibahagarikwa, ni ibintu bihoraho nta ubikoraho, bo bakora uko bisanzwe. Reka ndekeraho ngaho mpere kuri Jean Pierre atanga igitekerezo cye, turagera narangiza turaha Modeste ijambo. Jean Pierre, ijambo ni ryawe. Urakoze Eduard, urakoze uretse ko birashakije kubera ibibazo ugiye ubaza nyine, hari ibibazo ugiye uvuga uti abantu bagusubiza, ariko harimo ibitasubizika nyine, ni ibibazo wumva bikomeye cyane. Nk'uravuga uti mumbwire ukuntu umuntu abwira abantu gukaraba kandi nta mazi ahari, kuko hari ibigo by'abanyeshuri byinshi twagiye twumva bitagira amazi kandi bakababwira ngo bajye bakaraba nyine uko binjiye cyangwa uko basohotse kandi nta mazi ahari. Ni ibintu rero bikabije, ariko rero mbere ya byose ni ikibazo gikomeye hariya twarabivuze kuva na kera. Ntago COVID iri ahantu ku isi yose, ariko COVID mbi igihugu cy'u Rwanda cyagize ni ubutegetsi bwa Paul Kagame, nibwo bwabaye COVID mbi kuva na mbere y'uko itangira. Kuko nubwo tuvuga mu abantu bagiye bari gupfa cyangwa se bari kwandura bagapfa, ariko mwibuka abantu n'ubundi basanzwe bapfa, mwibuka abantu basanzwe baburirwa irengero, n'abantu benshi cyane ntabwo dushobora kubarondora. Abo bafungira ubusa bagishyiraga muri prison bagatereramo, abo bose ntabwo bavuga ngo bazagaruka ari bazima. Serge amaze iminsi avuga abantu bafunzwe baribo bari bamushahidi bakatiwe burundu, mbese ugasanga mu by'ukuri nubwo COVID ije kandi kabiri ahantu ku isi yose, nta ikibazo gikomeye ntabwo ari indwara bayimanaginga nk'uko n'abandi bayimanaginga, ariko bo ziya ngufu bayishyiramo cyangwa kuyivuga, ahubwo bo wasanga babonye umwanya mwiza wo kugira ngo berekane yuko mu gihugu cy'u Rwanda hari ikibazo. Ikindi wavuze icyerekeranye na kuriya kwishima ku gihugu cy'u Buganda, baracyishimaho ngo habonetse ngo COVID ngo z'amoko menshi, ugasanga ntibari kuvuga ibyo mu Rwanda, abanyamakuru bo mu Rwanda ugasanga barimo baravuga iby'u Buganda cyane barinteresa kurusha ibiri kubera mu gihugu. Kandi donc ntibanavuga ibiri kubera mu maprizo, ntibari kuvuga ibiri kubera mu ibyo bigo by'amashuri byahagaze ahantu henshi ushobora gusanga COVID yibanze. Abantu bari bahagurutse iriya ya mbere irangiye lockdown ya mbere yerekanye ibimenyetso ariho bayidamange bahereye bavuga bati ibintu birakomeye na bakarasira, ntabwo byahagaze. N'uriya munyepolitike Dr. Kayumba Christophe nawe urumva yaravuze ati nabonye uko u Rwanda rwitwaye, iyi leta yitwaye mu gihe cya COVID, ati mbona ko hakenewe impinduka. Nibwo yavuga ati nibwo ndashaka gushinga ishyaka nanjye nkore cyangwa se nge nereka ubutegetsi buri kuyobora igihugu aho butari gukora neza. Wibuke kuva kiriya gihe kugeza ubu ngubu, igihe cyose amaze ntabwo bigeze bamwemerera, ahubwo bagiye mushyiraho ibyaha ngo by'uko yasambanyije abakobwa kandi ari ukubeshya, bagashaka kumushyira mu manza zitari ngombwa. None ugasanga iriya leta ntabwo iri kumenya ibibazo aho biri, nta nubwo iri kwita ku baturage mu by'ukuri cyangwa ihe uburenganzira n'abandi babishoboye kugira icyo bakora. Nk'ubu ushobora kubwira tese uriya Christophe Kayumba icyatumye batamwemerera, igituma birirwa bamuserereza bamuvugisha amagambo nta n'umwanya afite mu gihugu, kandi ababwira ati nabonye ko iyi leta iri wike idashoboye idafite ishoboye, bo bakumva ko ngo ari umwanzi, doko bamufata nk'aho ari umwanzi wa leta. Kandi arababwira ati turagira ngo dukosoreho ibintu byapfuye, ubwo ntiwavuga abantu agandi ingorane baba barimo mwamuzire bari abanyamakuru bose mwamubareba. Rero ugasanga COVID mbi iri mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo ari COVID ubwayo, ahubwo ni ubutegetsi bubi bw'agatsiko buyobowe na Paul Kagame. Buriya asa n'ufite ubwoba, ariko kugira ubwoba bwo biranumvikana kubera yuko afite n'ibindi bibazo byinshi biri kumwataka. Urabona yajyaga atungwa no kwirirwa azerera hanze abwira abantu yuko ngo ariwe mutegetsi wa mbere ngo ukomeye ufite ngo za vision 2020 ibintu nk'ibyo,
abesha isi yose ariko ubu n'abamukorera lobbying ntabakibona so ugasanga ari ibibazo ni byinshi cyane abanyarwanda nubwo bafite iyi ndwara bakemera no kuguma mu rugo ariko ntekereza ko hari n'igihe kigeze cyo kugira ngo bavuge bati ibitura birambiwe kubera ko covid irahari yego kimwe nuko mu Bugande hari kimwe no muri Tanzania n'ahandi hose mu bihugu no ku isi yose n'inaha mu Burayi irahari ariko ikibazo ni ubutegetsi bubi dufite butumva abaturage bafite n'ibitekerezo bizima byo kugira ngo babafasha bigobotore mwakira kintu mwindwara irimo kwicyorezo n'icyorezo ntibazi n'igihe kizarangira nizo ngorane bafite batajya baniyumvisha impamvu ibintu biba bikomeye ubwo kubera yuko wari wavuze kubyerekeranye no kwiyongera nk'ejo ejo bundi hashize bari nkurikije ibyo batangazaga berekanaga ko hapfuye abantu batatu biba byatangajwe nyine hanze ngo hapfuye abantu batatu bonyine uretse ko nabyo tutabyemera nk'uko wabivuze hagi hapfa abantu benshi ariko ntago bashaka kubatangaza ejo bundi babaga ko hapfuye abantu batatu handuye abantu 296 ejo hashize ubwo naho berekanaga ko hapfuye umuntu umwe handuye abantu 669 urumva nk'aba 669 ku munsi umwe menya ari wo mubare munini hari bagize wo kwandu w'abantu benshi banduye muri iki gihe cya covid rero bishobora gutera ubwoba bigahamura n'abantu nkurikije n'ibyo twagiye tubabwira yuko ubwabyo kuba batabona indyo ihagije kuba bafite buriya bwoba kuba bafite n'ubundi buyobozi busanzwe bubakangata bubatera ubwoba ibyo byose biziyongera wa mugani na covid iniyongere ariko hari ikindi kingorane gikomeye nibuke biriya bintu bari barakoze batrakita abakerarugendo bamena n'amafaranga hanze muri za Paris Saint-Germain na Arsenal ibyo byose nari na za arena bubatse hariya byose nta kintu kiri kwinjiza kandi rero nta n'umukerarugendo hari icyakinyamakuru wari utangiye gusoma nuko ntashoboye bwo kugisoma neza ariko bavugaga yuko n'abakerarugendo ngo abantu baturutse hanze batemerewe kwinjira ngo niwemerewe kwinjira bamushyira muri karantene akamara iminsi 14 ari ahantu hazwi ubwo ni ukuvuga ko muri make n'abantu baturutse hanze ntibemerewe abo bemerewe n'aba basubiye nko mu gihugu bari hanze ariko nabo bakajya muri karantene igihe cy'iminsi 14 urumva ibintu ni byinshi cyane ariko ibisubizo ntabyo ushobora kubona gusa guhirika kariya gatsiko ni uko byagenda kose abantu babishoboye n'ubu buriya butegetsi bukavaho abantu bagatangira aho bigeze byaruta yuko bakomeza kugira ngo kubeshya abanyarwanda kuko ntekereza ko nk'ubu uriya Christophe Kayumba iyo bamwemerera mu iminsi amaze agiye kumara hafi umwaka bataramwemerera ariko bamwemerera abari kubafasha gutanga ibisubizo bari abantu ntabwo bemerera rero ko ngo hari undi muntu ngo umuntu ni Kagame wenyine ngo uzabaha ibisubizo ibyo bintu ugasanga ari ibintu biri confusing cyane bitera abantu kwibaza uko byagenda uriya mugabo Paul Kagame igihe azaba adahari uretse ko bamwe bavuga bati si nawe n'umuntu ntawe uhari ariko icyo twemeza ko kuva hari nta ntege afite ntabona uko yifata mu ibi byorezo nk'ibi ngibi ni ingorane ku banyarwanda ariko abagifite intege bagakwiye guhaguruka ntiyite kuri biriya bintu bari kubeshyera ubuganda cyane niyo twaba ari ukubabeshyera cyangwa kubabwiza ukuri ariko nta mpamvu y'uko bajya mu bihugu ngo ni uko batavuga ari umwe ngo batari kumvikana ngo bananirwe kureba ibibazo byabo bajye gushungurura ibiri kubera mu kindi gihugu baturanye mu buganda bafite ibibazo byabo bya covid no mu rwanda birahari nta mpamvu rero kugira ngo bakomeze bavuga yuko ngo na mbere batumvikana kuki batumvikana ubundi imipaka yari ifunze kuki imipaka ifunze ni ikibazo cya kariya gatsiko ubwo rero icyo twe twavuga twagira inama abanyarwanda n'impamvu tuba dusoma wa mugani ibiba byahise abantu bose bumve ko turi kumwe nabo ku ruhande rwabo rw'abaturage tukomeza gukurikirana uko ibyabo biri kugenda ariko kandi tubabwira duti mwinyagambure be kwica abantu kuko ntihahandi abantu urabona barafata nk'abantu bakabafunga bamwe batanavuze abandi bakabica nta n'ikintu kibi bakoze so ubwo rero ni umwanya wo kugira ngo abantu barebe ko buriya butegetsi nta yandi maherezo uretse gukomeza kugirira abanyarwanda nabi ibintu ni byinshi ariko turakomeza tubiganire Edouard murakoze urakoze cyane reka mbere ko mpa Modeste ijambo hari akantu ashaka kwibutsa mwibuka ko umwaka ushize inama ya guverinoma yateranye ngira ko ubuyobozi bwahari ko nta buyobozi bafite ari banana republic iteye ubwoba noneho inama iteranye ishyira abantu muri guma mu rugo icyo gihe
bahise bavuga ngo abantu bagomba kwambara udupfukamunwa nyine bashyira amategeko nk'aya ngaya amabwiriza nk'aya ngaya akomeye cyane ariko muri amabwiriza bashyizeho n'itegeko ryo buri wese agomba kwambara agapfukamunwa noneho hashize iminsi ibiri nubyumve neza bashyizeho itegeko ryo kwambara agapfukamunwa iminsi ibiri ishize itegeko rigiyeho niho batanze impushya ku nganda zagomba kududa udupfukamunwa mwumve leta dufite y'abantu bakandagiye mu ishuri urumva mwumve icyo kintu cyo kugira ngo abantu babashyireho itegeko ry'udupfukamunwa tutaratangirwa gukorwa nibyo rero nabazaga ni gute bategeka abantu kwambara udupfukamunwa bazi neza ko batabasha kandi mu mibare ya leta yerekana ko abo baturage ibyo byiciro by'abaturage bidafite ubushobozi bwo kwigurira agapfukamunwa barangiza bagategeka kwambara agapfukamunwa cyangwa gukaraba kandi bazi ko badashobora kugura isabune aho ngaho ni ikibazo gikomeye cyane umuntu agomba kwibaza avuga ati bariya abantu bategeka baba bazi ibyo bakora iyo bagiye gukora amatangazo nk'ariya birazira ngo babafata babazi abo bazifatira abari bo reka nkomeze Modeste ijambo ni ryawe urakoze cyane Edouard ibibazo wibajije nka wenda ntabwo umuntu ahita abibonera ibisubizo wa mugani ahubwo bitera kwibaza ibindi bibazo byinshi bishingiye ku ngamba zifatwa icya mbere umuntu yakwibaza ati abafata ibyemezo babashingiye ku zihe kriteri ni zihe kriteri bagenderaho bafata ibyemezo kuko nko mu bihugu biteye imbere uko tubibona bagira bagira inama ba scientifique bakoze ubushakashatsi ndetse bagashyirira no ku mibare nk'uko babivuga imibare iri kuzamuka rero ntago mu Rwanda turabona umuntu w'umuvuzi ujya ngo adusobanurire atubwire cyangwa se niba banabikora muri rwihishwa ntago twebwe tubibona ngo asobanurire impamvu yerekane ishingiro ry'ibyemezo bifatwa aho bishingiye impamvu itumye bashyira abantu kuguma mu rugo cyangwa se mu gice kimwe cyaguma mu rugo ngo bigaragaze neza dusobanukirwe abantu bose ibintu bigize mu mucyo rero ntabwo tuzi ngo izihe kriteri bashingiraho bafata ibyo byemezo bikaba byari byo byatuma umuntu avuga ati ni agatsiko kari aho ngaho kajyaho kagafata ibyemezo bidafite aho bishingiye nk'uko wabigaragaje imibare irahari igaragara neza ko abanduye bari kwiyongera ndetse n'impfu ziri kwiyongera ariko ibyemezo bifatwa ntabwo bijyanye na realite cyangwa se imibare igaragara ni ukuvuga ngo rero ni agace kamwe k'abantu kari aho ngaho kagenda kagafata ibyemezo tutazi aho bishingiye ikindi wenda umuntu yakwibaza tuma twibaza bishingiye ku bibazo nawe wabazaga ubaze ati ni ku nyungu zande ibyemezo bifatwa ese ni ku nyungu z'abaturage muri rusange cyangwa se ni ku nyungu z'agatsiko kari aho ngaho baba bashaka kugaragaza imaje nziza y'igihugu ariko hari rubanda rundi cyangwa se abaturage muri rusange bakabihomberamo kubera ko ingamba zifatwa ahanini ntabwo ziba zigamije kuba zagirira akamaro se cyangwa byagabanya ibibazo biri mu mutwe ahubwo nyinshi byagiye bigaragara ko ingamba nyinshi zagiye zifatwa ntabwo twumva neza Modeste muri kumva neza oya iracikagurika warekera aho ngaho turaza kugera ku ijambo biracikagurika mu kanya bwo wongere uze gutelefona wongere telefone ugarukeho noneho kuva wongere ugarukeho turaguha ijambo ukomeze igitekerezo cyawe sibyo ahangaha isuje irakomeye cyane kubera ko ni ibintu nkatwe tuharanira imibereho myiza y'abaturage nicyo turwanira nubwo turi mu mahanga mu buhungiro ariko tugomba guhora turwanira abaturarwanira kandi bamenye ko nibwo tunataha tuzabarwanira uko bimeze kuko ntabwo twaba tubavugira turi ahangaha imahanga ishyanga ngo nitugera mu Rwanda tutazabavugira ngicyo bacyumve neza ni gute ejo bundi batwerekaga imibare ivuga ko kubera COVID-19 abantu bari mu bukene bukabije bagize bate biyongereye rwose bakava kuri miliyoni imwe n'igice bakajya kuri miliyoni ebyiri n'igice iyo ni imibare ya leta kandi inagaragara muri finance urebye umubare w'abantu minisiteri ya finance yariye mitiweli ubona ko bagize kuri miliyoni ebyiri n'igice kandi abo bantu barihirwa n'abantu bari mu bukene bukabije kandi abantu bari mu bukene bukabije nk'uko nayo mbibabwiye hejuru gatoya ni abantu leta ubwayo
ivuga ko bari abashaka bakiri mu muri Minaroc baba dekrivaga abantu bavuga ko abantu bari mu byiciro abantu bari mu bukene bukabije ari abantu badashobora kugura isabune badashobora kugura umunyu badashobora kugura peteroli ibyo ngibyo naragize kubibasomera ndabishakashaka njya mu byiciro by'ubudehe ndambibasomera mbereka ukuntu abo bantu babita kandi nge nimba mbizi ndi hano mu Budage nkamenya uko abantu bameze nta kuntu umutegetsi wo mu Rwanda wabyanditse uri mu Rwanda we atamenye yagombye kuba atazi abo bantu bari mu bukene bukabije uko babayeho ubukene bafite kuki se nge mumenya kandi hano mu Budage urumva niba rero bababwira ati leta niwe iba yabyanditse ntago twese twabyanditse niba leta ubwayo yandika ko abaturage batagira isabune batabasha kwigondera isabune batabasha kwigondera umunyu batabasha kwigondera peteroli hakazi icyorezo nge nabisubiremo kandi nge n'ikintu kimbabaje hakazi icyorezo gisaba gukaraba leta ikabategeka gukaraba ndaboro leta ubundi muri ishinzwe kurengera abaturage bayo abo bantu niba utahaye isabune yo gukaraba kugira ngo birinde icyorezo kuko icyorezo kirindwa hakoreshejwe gukaraba nuko abaturage ubatereranye kugira ngo icyorezo kibamare kandi leta ishinzwe kurinda abaturage bayo warangiza bigahumira ku mirari wowe ugafata abo bantu uzi neza ko batagira isabune batabasha kugura umunyu na peteroli wowe ukabategeka ukagira itegeko ko bakaraba bambara n'agapfukamunwa agapfukamunwa kararahenda cyane ni kimwe cya kabiri cy'idolari urumva ko iyo leta ibitekereza ite iyo ni ikibazo mbajije ku nshuro zirenga ijana icyo kibazo nyizibaje ku nshuro zirenga ijana ese icyo kintu ubigomba kuba yagiye mu ishuri kugira ngo icyo kintu cyumve ko ibiriya bintu bakora ari amafuti cyangwa se ari n'ubugome cyangwa se ari ugutererana abantu nk'uko babyita ngo ni gutererana abantu mu kaga nk'uko umuntu abyita donc iki kintu kigomba kuba kubaza ubwenge bwinshi kumva ko leta ibintu ikora ari ugutererana abantu mu kaga kugira ngo wenda icyorezo kibice kuko ibi bintu bakora ntabwo bibaho ubundi ndetse nge narubwiye ko ari use ko muri demokarasi ntabwo byabaho ariko ubundi ari abantu banabishoboye iriya leta wayirega ko yashyize abaturage bayo mu kaga niba icyo kintu mvuze mwumva mbeshye koko mukabona ko leta icyo cyiciro cy'abaturage leta itagishyize mu kaga hazagire umuntu utwandikire kuri radio leta ukamura tuzi muzi imirongo dukoreraho muzi telefone zacu muzatwandikire mutubwire muti koko murabeshya ntabwo bari abaturage bashyize mu kaga ukurikije uko babayeho n'ibira bintu leta ibategeka muzatunyomoza mboreka nongere nshake modeste uratwumva halo modeste ntago yagarutse mboreka tujye ku nyungu yacu ya kabiri modeste ntagaruka turamuha ijambo akomeze igitekerezo cye ingingo yacu ya kabiri tureba ni ibintu by'itekinika nanone bya biriya leta y'agatsiko halo modeste uratwumva muri kunyumva neza wewe ndakumva modeste wakomeza igitekerezo cyawe ndakumva neza noneho navuga gare reka nihute ntabwo ndi butine navuga kandi nk'uko wabigarutseho umuntu yibaza ibibazo byinshi akaba yakwibaza tese ni ku nyungu zande ibyemezo zifatwa nk'uko ubivuze neza nta kuntu wafata ingamba ntushake uburyo abaturage bazishyira mu bikorwa kuvuga ngo ni ibintu abantu ni ibintu leta izi igatura ku baturage nta bushobozi abaturage bafite hanyuma umuturage akaba ari we uhura n'ibibazo muri kunyumva we turakumva ni ukuvuga ngo rero ndangiza ntabwo ninda wenda turaza gukomeza n'iyindi ngingo icyo nashaka kugaruka ni ukwerekana ko ingamba zose zifatwa ku bw'inyungu z'agatsiko z'igice kimwe cy'abantu kandi ingaruka zikaba ingaruka ku bantu benshi kuri rubanda rugufi hari muri kunyumva wi turakumva wakomeza okay hanyuma nkaba navuga nti nta kuntu ikindi cya nyuma nshaka kurangirizaho nta kuntu umuntu yarwanya covid
bishimira ibiri kubera mu bindi bihugu nta bufatanye buhari n'abaturanyi iyi covid ntago yazarangira uko bavuze neza variya ziri kugaragara mu bihugu by'abaturanyi bitinde cyangwa se bitevuke bizagera n'iwacu rero ntago ari ikintu gikwiye kwishimirwa ntago abanyarwanda bakwiye kwishimira uko ibintu biri kubera muri Uganda cyangwa n'ahandi hose byaba ari ikintu kitazagera iwacu mu Rwanda ahubwo hagakwiye gutekerezwa ni gute twakwirinda ko byatugeraho hakoreshejwe ubufatanye n'ibindi bihugu ndumva ariko narangirizaho wenda sinzi umurongo wanjye nukomeza ukagenda neza turongera tuvugane urakoze cyane reka tujye ku ngingo yacu ya kabiri turareba ikibazo cya ruswa mu mashuri hari inkuru turagira vuba ubwo inkuru mwazisomye uranyumva neza Jean Pierre wenda kumva Edouard ok inkuru ndumva mushoboka mwazisomye hari inkuru yasohotse inkuru ivuga ko tuba tuzi ko u Rwanda ari igihugu kigaragaza cyane ngo abantu baza kurwigiraho ngo ibihugu bya Botswana bya Benin hose ngo ni igihugu kitagira ruswa ariko ni ibintu baba batanze ruswa nabo batanze ruswa ngo babashyire kuri ayo marise babagira ba mbere yuko nta ruswa ihaba ariko urebye ruswa ibera mu Rwanda ahubwo nge nababwiye ko ari ruswa ya masse igaragarira ko ari ruswa de masse ifatwa n'abantu benshi ndetse rimwe na rimwe ugasanga ruswa yashyizweho na leta ibyo twagiye tubibona muri bare ziriya nzego z'ibanze ngo ujye kwandikisha ikintu cyose ukibona ari ukutanze ruswa kandi ugikeneye niba ushaka gusana inzu ugomba gutanga ruswa niba ushaka kubaka inzu ugomba gutanga ruswa icyangombwa ushaka inka muri zagira inka zabo ugomba gutanga ruswa ushaka akazi muri bivuga gutanga ruswa ugasanga mu cyiciro cy'ubudehe ibyo byose twagiye tubisesengura twerekana ko ahubwo ruswa mu Rwanda yaciye ibintu kubera ko ni ruswa de masse igihe rero abaturage bo hasi cyane ko utuntu twose twibanze abaturage bakenera bagomba kutugura bagomba gutanga ruswa kandi igasa naho kuri ruswa yashyiriweho abayobozi bo mu nzego z'ibanze kugira ngo babashe kwitunga nabo babashe kwibya bitunge kubera ko leta ibitabahemba leta ya FPR itabahemba ikaba ari n'ikintu yabashyiriyeho cyo kugira ngo bajye babanaho babona ibibatunga kunyunyuza abaturage babaka ruswa buri munsi noneho rero ikibazo ahangaha ruswa yo mu Rwanda yageze no mu burezi ahangaha akaba ari ikibazo giteye ubwoba kubera ko ubundi mu burezi ni ahantu ruswa itagombye gukandagira kubera ko niba nk'uko bidutangariza ahangaha urabona nk'umuyobozi wa heke uriya mudamu utegeka heke yatangaje ko ngo hari kaminuza zigenga ngo nyinshi ngo zakira abanyeshuri batujuje ibyangombwa byo kwiga muri kaminuza ngo abanyeshuri batanatsinze sogondere batigeze batsinda amashuri yisumbuye ariko bakakirwa muri kaminuza urumva ko icyo kintu ni ikintu giteye ubwoba niba kaminuza kandi kaminuza zigenga ntabwo yakoze nyinshi mu Rwanda niba bakora ikintu nk'icyo ngicyo abantu batigeze babona amanota yatuma bajya kwiga muri kaminuza cyangwa se banatsinzwe muri sogondere urumva ko hari ikintu biba byagenze kugira ngo babandike babemerere kwiga muri kaminuza kandi batagombye kwemererwa urumva iyo ni ruswa harimo ruswa aho hantu birumvikana ikindi rero kinababaje ni ahantu batubwira ko ngo ribu irimo gukora iperereza mu banyeshuri ngo magana atandatu ngo bigaga muri Kigali Institute of Management noneho ngo iryo perereza rishingiye ku kikora ko ngo hari abanyeshuri bo muri KIM Kigali Institute of Management ngo baguze amanota umwarimu yamuhaye akaba atariyo ari wenda kuri birote nk'umuntu yabyita aho baramuhaye atatu cyangwa abiri bagasanga yende kuri birote hararindwi cyangwa umunani bigaragara rero ko ngo mu biro cyangwa se abantu bakora mu biro bashobora kuba baragiye bahindura amanota kubera ruswa ndongo nuba ko abantu bagura amanota ufite amafaranga ushobora kugenda ukaca inyuma ukagenda warabonye amanota makeya ugatanga amafaranga bakaguha amanota meza utakoreye ubwo rero ngo nibyo ribu irimo kugerageza gukoraho iperereza kandi ngo mu nkuru bavuga ko ngo bamaze gufata abanyeshuri ijana n'umunani noneho ngo barimo gushakashaka barebe umuntu wagiye agurisha amanota abo banyeshuri icyo yabikoreye byagenze bite kugira ngo bicukumbure byose urumva ko ruswa niba abantu wenda bazabona diploma ariko batanze ruswa urumva ni ikibazo gikomeye cyane abantu donc
ruswa irasirikira ugiye kwiga bakwasa ruswa kugira ngo bakwinjizemo amanota urayaguze ugiye mu kazi nabyo mwabonye ukuntu kubona akazi bimeze bavuga ngo batanga ibizamini bya nyirarureshwa ngo ipiganwa rya nyirarureshwa ariko abantu bakagenda uwo bashaka guha akazi bakamwongerera amanota ibyo mwarabibonye no mu nama y'abadepite ntabwo ari ibintu bya ni ibintu biza no mu nama y'abadepite no mu nteko bakabivuga ukuntu umuntu basanga bamwongerera amanota yabonye akaba atariyo wenda badekarara ko yabonye kugira ngo abone akazi yarabonye nk'atatu bakamuha icumi ubwo ni urugero kwa donko bamwongerera amanota ugasanga uwatsinze wabonye menshi ntaba ari ubona akazi ahubwo uwatsinzwe akaba ari ukabona kubera ko yatanze ruswa bakamwongerera amanota ibyo bintu rero murabona ko ruswa ikurikira umunyarwanda ikamukurikira kuva mu mashuri kugeza igihe agereye no mu kazi ikamukurikira urumva rero ko ni ibintu bikomeye cyane cya gihugu cyacu bavuga ngo nta ruswa ihaba ahubwo murabona ko ruswa yarazonze ruswa yamunze kiriya gihugu bigeze naho ijya mu burezi ahantu abantu bagura amanota bakagura diplome ibi bitwibutsa cya gihugu cya Zaire kera cya Mobutu niho abantu bavuga bati muri Zaire de Bruyevu buri wese ugura icyo ushaka kugura pasiporo ikintu cyose ni ukukigura ari pasiporo kukigura ariko magendu kwa magendu ushobora kuba utari umuzayirwa ukagenda bakagura pasiporo kuri umuzayirwa kugura diplome ushaka ukagira gute benshi ngo banazinjiranye mu Rwanda hariya zari zihari barazinjiranye rwose muri 1994 baza bazikoreye ndongo mwako mu Rwanda mu byerekeye ruswa Rwanda rwagiye rufata isura ya banana republic ku buryo itesa agaciro na n'uburezi bwose kubera ko ibi uburezi bwinjemo ruswa buba bwapfuye nta muntu ubukizera ninde ari amanota ufite kuri biblioteca ku Rwanda yakoreye eske wa karakazi ufite waragatsindiye cyangwa ni ruswa ibintu byose umuntu abikekamo ruswa kwa kubera ko nyine ruswa ikora ahantu hose bumva rero ko ya ruswa twavugaga mu nzego z'ibanze yo muri girinka gukora muri visa VUP yo kugira ngo agushyire mu cyiciro cy'ubudehe runaka kugira ngo wubake inzu ugomba gutanga ruswa nta ruswa ntabwo iri hasi gusa iri ahantu hose wumva ko yageze no muri za university aho bagura amanota wumva ko adunisa hasigaye ni hehe niba tuvuye mu nzego z'ibanze twa tugeze muri kaminuza hari ruswa ntaro hasigaye ruswa ya monzi igihugu bira rero birwa babeshya abantu ngo Rwanda ni igihugu kitagira ruswa mujye mubyumva gutya mubereke binyura mukundi gutwi mumenye ko ari ukwitera amazi iki gihugu cyarapfuye ruswa yarakirangije mureke reka mpe Jean Pierre Izambo nawe atange igitekerezo cyo kuri ingingo Jean Pierre Izambo ndiyako ya Edouard urakoze cyane reka nsuze na Modeste ntago nari namushuje nubwo yenda rongera garuka ariko turebe numva mu byukuri ibintu byose uba wabivuze uvuze ku kibazo cya ruswa uvuze ku kibazo kijyanye n'amashuri ruswa mu mashuri n'uburyo RIB ibyitwaramo ye abantu basigaye bavuga kiriya iriya serivisi yitwa RIB nkumva isa nkaho mbese inyibagije u Rwanda rwose nkumva ko u Rwanda niba ruyoborwa n'abariya abantu mu byukuri akaba ari bo bajya mu bintu byose mu by'igihugu mu bijyanye n'umutekano na sekirite yo mu gihugu imbere n'ibi byose byaruswa mu by'ukuri tubona ko nta kigenda buriya RIB urebye uburyo ikora investigation ku bintu biba byabaye mu gihugu ubwabyibona ko bari abantu nabo batize ntabwo wavuga ngo bari abantu barangije université ariko bagera hariya bagafata ibintu byibereye hanze gusa umuntu umenye ko yakoze n'akantu ka rosherishe gatoya kugira ngo abone inkuru cyangwa se akora investigation y'ikintu kandi ukumva ngo nabahanga hari abantu bajya bavuga ngo bari abantu barize ngo nabahanga nge nkumva birantangaje basigaye barihaye intero yo kuvuga ikibaye cyose ngo uriya muntu ngo ni umusazi urumva basigaye bavuga ko ibintu byose byabaye hariya iyo byakozwe uko twamaze kubikritika baravuga ngo byakozwe ngo n'abasazi kandi ukibaza utese igihugu cyose kirimo abasazi ese RIB ntabwo izi kureba abo basazi ngo ibavane mu baturage ijye kubavuza kuko niba ubajije umuntu ikintu icyo ari cyo cyose ukavuga ngo ni umusazi wa kifuzi ngo ni umusazi wa gikozi ni umusazi ibintu byose bikaba iby'abasazi ni ukuvuga ko igihugu cyose cyuzuye abasazi iyo RIB rero idashobora no gukora investigation ku bintu biba byabaye ku baturage basanzwe bikorera ibintu byabo usanga ari ikibazo ruswa rero irakomeye cyane ariko wibuke ko hari inkuru duherutse kuvuga mu cyumweru gishize tuvuga bavuga yuko ngo ubukungu ngo rusange ngo bwiyongiyeho ngo gatatu n'ibice bitanu ku ijana iyo nkuru twarayisomye ngo mu iki gihembwe cya mbere cy'uyu mwaka wa 2021 ukibaza utese
mu byukuri uretse umuntu w'injiji igihugu ekonomi aho yiyongereye mu gihugu uretse n'ibihugu bya Afurika bya gikenye nk'u Rwanda ibihugu by'i Burayi byo ekonomi bavuga ngo yariyongereye muri iki gihe cya COVID mu uyu mwaka w'2021 ugasanga rero niyo batakoresha ruswa ariko bafite nacyo kintu cyo kubeshya cyo kwereka ko abanyarwanda ngo ndese kwerekana ko leta yabo ikomeye leta yabo hari ibyiri gukora kandi mu byukuri leta yararangiye ahubwo wa mugani hari igihe tuvuga duti abantu bari kurengana ariko barenganira ubusa ubu ngubu hari inkuru isohotse hari inkuru narindi musoma isohoka ku gihe nayo bavuga yuko ngo Kagame yatangaje yuko ngo Rwanda ngo ruri mu hantu hatatu bagiye kujya bakorera ngo urukingo rwa COVID wareba nubwo bumenyi bafite ibyo waruvuze by'amashuri izo diplome batanga z'ubuntu z'abantu batazikoreye abundi ibintu bya COVID ni ibintu bisaba no kwitonda kugira ngo ukore n'izi nkingo nubwo babona zimwe zisohoka n'abantu bakaziteza urabona ko abantu babanje kwitonda cyane none ubu ni inkuru basa nk'aho ari inkuru nshyashya babonye bari gukinga abantu mu maso ngo nibyo perezida yavuze ko muri Afurika yose ari ahantu hatatu ngo harimo u Rwanda wareba ubwo bushakashatsi bakora izi investigation bakora nk'ibigo nka za RIB wareba ukuntu batekinika za statistics ugasanga ibintu byose ahubwo barimo barabeshya abaturage babereka ko bagifite leta ariko mu byukuri dukurikije ni COVID uko iri kugenda nta hari ikintu batagomba kwirengagiza nta gikiyorezo nk'iki ngiki ari cyo gukinishwa barakomeza bagikerense uwari wese kiramugeraho ubu hari igihe biba bikiri mu bantu yenda batishoboye abo ngabo baba batabona amazi wa mugani nkabo twahereyeho tuvuga abantu mbese batabona ibintu by'ibiribwa bihagije cyangwa bakeneye muri rusange ariko indwara nk'iyi nta birasiga bagomba ni ibintu byo kubeshya bagombye kubyivana mu mutwe bakakora ibintu biri reyeri byerekana umuntu uko ari bitamuha n'inshingano adakwiye barimo bagafata nk'umuyobozi nka perezida nka Paul Kagame bamwe bavuga bati ahubwo yaranapfuye ntaga gitegeka ntazi yari nawe ugasanga baramwerekana ko yakoze ngo yavuze ibintu by'igitangaza ngo yakoze ibintu by'igitangaza ariko ibi bintu babikoreshaga mbere nibura n'ibi byorezo bitaraba byinshi ariko ubu ngubu ntago bakwiye kubikinisha Edward wabivuze mbere uvuga uti ingamba zari zafashwe COVID kiza bwa mbere na mbere muri 2020 ko arizo zikomeye kurusha ziri gufatwa ubu ngubu kandi aribwo bikomeye urumva ni abantu barimo barajijisha ariko barajijisha abantu mu bintu bikomeye cyane bishobora no kurangiza abantu benshi cyane kandi ku buryo babikerensa kandi babona atari ibintu byoroshye dufite rero ubutegetsi butari bwiza butakunda abaturage kwanza noneho byagera nk'igihe cy'ibyorezo ubwo bigahita byigaragaza abantu bo mu gihugu barabyivugira ntabwo ariko turi hanze tuba turi kubivuga abantu bakavuga bati yenda abo bo hanze n'abanzi b'igihugu cyangwa se n'abantu bashaka ubutegetsi ibyo ntabwo ari byo tugendere tumaze iminsi tubabwira duti muve mu ibyo bintu murimo muve mu ayo mateshwa mwerekane ikosa aho riri rivugwe ibyiza aho biri bivugwe tuvuga duti umunyamakuru aragenda ajya gutara inkuru iyo nyayo babanje kujya bazisibisha bakabwira ati iyi nkuru n'uyitangaza biraba ari ibintu bibi bariya abanyamakuru benshi bagiye babitangaza inkuru bakayisiba wayisanzeho hanyuma y'amasaha abiri ugasanga bayisiye kandi iyo nkuru niyo bavuga ukuri ugasanga bashyizeho za zindi zo kubeshya nk'izi zo ku gihe na za rushyashya ugasanga nizo ziriho ariko ziri gutaka Paul Kagame n'umuryango we kandi ntibamenye yuko iyi COVID niba igeze mu bantu basanzwe b'abaturage mu by'ukuri nta n'umwe izasiga kandi rero nta n'ahantu ho guhungira hahari yenda umuturage w'umuntu ukennye birumvikana yuko we izamuhuta igahita imurangiza mu gihe uwo mukire we azagerageza gusurviving aho igihe gitoye ariko ntiyahandi nabo niyo batemerewe no kujya hanze nk'uko mbere banyarukaga bakajya muri za mu Buhinde kwivuzayo muri Afurika y'Epfo urabona muri Afurika y'Epfo byo n'umubano waho ntibyoroshye ariko urumva birasaba kugira ngo nawe undi ufite amafaranga agira aho yivuriza noneho ubwo niba ibyo byose bitari bushoboke noneho bakaba bari gukinisha ibintu nk'ibi ngibi ntibibwire yuko hari uwo bizasiga rero ibintu birakomeye ariko bitonde bamenye yuko ibintu byo kubeshya rwose babireka ibintu bya ruswa imaze igihe twayivuze kuva kera
bakajya bavuga ngo ingo ibihugu ngo byo birabyo muri Afrika ngo biza kubigiraho ngo nabantu ba mbere mu kurwanya ruswa ngo nabantu ba mbere mu by'umutekano ngo ibihugu biza kubigiraho kibaza ari ku mutekano wo mu Rwanda iyo uko kurwanya ruswa ko mu Rwanda ariho hambere haba ruswa ugasanga ibintu byose bamaze imigihe byo kubeshya bakumva ko bazahora mu kinyoma kandi mu byukuri ikinyoma iyo bigezaho ikinyoma kijya ubwacyo kishyira hanze igihe kiragera kikajya hanze ugasanga abantu bose batahuye icyari ikinyoma kigatangira kwiyerekana ubwacyo ukuri kugatsinda rero icyo umuntu yagira inama ari abantu ni ugukomeza ni ukuva mu bintu barimo bakumva yuko binashobotse iriya leta ibyo yatangije rwose bajya ruhande bakareka abandi bakajyamo abandi babishoboye kubera ko igihe bari bahawe kuva mu kugera mu 2017 burya Paul Kagame yavuga ngo agiye kwiyamamaza ku imanda ya gatatu burya ibintu byari byarangiye nuko abenshi batabibona na n'ubu imanda kuvuga ngo yayirangiza byo biragoye ibibazo ni byinshi kandi bizakomeza byiyongera Edouard rero nkaba numva batakomeza ikintu batagombye gukora ni ugukomeza kwibeshya mu gushuka abana b'u Rwanda abanyeshuri b'u Rwanda kugeza ubu ngubu mu mashuri niho hantu hambere ushobora kurerera abana niho hantu hambere ushobora gutoza abantu bazakora muri serivisi zose z'igihugu kugira ngo igihugu gishobore gutera imbere no mu myaka 2020 none kugeza ubu ngubu urabona bashyizeho nk'iriya vision 2020 yarangiye muri covid irangira amahoteli atari gukora ariyo bubatse ari menshi na biriya bya convention none urabona ngo bashyizeho iyindi vision 2050 ahari ukibaza utese ibi bintu birashoboka 2020 ntacyo yagezeho 2050 yagera kuki ibyo byose ntago bishoboka ni ibintu byo kwirarira bitanashoboka nta n'igihugu kiri gutekereza ko ibyo bya vision hari ikintu kimaze kuko deja n'uwari ufite amafaranga ahagije kugeza ubu ngubu ntago biriya bya vision baba barashyizeho bashobora kugeraho no kuri 60% biracyagoye mu bihugu binakennye cyane nk'igihugu cy'u Rwanda nkaba numva rero Edouard nawe ngarukirisha kwiyingingo ubwo ngubwo turakomeza urakoze urakoze reka duhe ijambo Modeste urutumva yego ndakumva neza Edouard iyo watanga igitekerezo cya Modeste ndasuza Jean Pierre nanjye ntabwo nari nabonye umwanya wo kumusuza hanyuma icyo nshaka kuvugaho ntabwo nshaka gutinda kuri iyi ngingo kuko irasa cyane n'ibyo twahoze tuvugaho ko ibintu byo gutekinika imibare byo kubeshya ngo nta ruswa iri mu Rwanda kandi hari ingero nyinshi zigaragara ko rwose ruswa yamunze igihugu ibyo rero bikaje ibintu navuga ko ari ukubeshya byo gushaka kugaragaza indi sura ariko ntaho bishingiye ko rwose umuntu uzi neza ibibera mu Rwanda adazi neza ko ruswa yamunze igihugu ubwo rero icyo kintu cyo kuvuga ni kwerekana ko iyo ruswa yageze mu burezi aho ibintu byose biba bipfuye kuko twese turabizi ko uburezi ni byo shingiro ry'iterambere ry'igihugu nta kuntu umuntu wiza atanga ruswa cyangwa se yaka ruswa azagira ubwoba bwo kuyaka cyangwa se bwo kuyikoresha mu bundi buryo nawe kugira ngo agire iyindi myanya ageraho ni ukuvuga ngo rero iyo abantu by'ibyo ruswa yatangiye kumunga uburezi ubuzima bw'igihugu bwose buba bupfuye nta n'iterambere rwose umuntu yagira habaye uburezi nta fatiro cyangwa se nta shingiro gihari haba hari gahunda cyangwa se politiki nziza igaragaza yo kubaka uburezi ikigaragara rero ni uko niba uburezi nk'uko byagiye bigarukwaho cyane muri iki kiganiro niba uburezi bwo mu Rwanda nta politiki nziza n'imihari yo kubwubaka kugira ngo haba hari icyakorwa n'iterambere ry'igihugu ryaba rirangiye ndumva rero nta byinshi navuga kuri icyo ariko ikigaragara ko ni uko gutekinika kwa kariya gatsiko nta kintu bizageza nta hantu bizageza igihugu ahubwo birimo biroreka cyane imbaga y'abantu benshi cyane cyane urubyiruko ruri gukorera uburezi bwa mu Rwanda rwose nta burezi nta fatiro nkaba numva rero ko
rwose hakwiye kugera impinduka zikomeye niba bitabaye ibyo ngibyo twaba turi kugana habi cyane. Urakoze cyane. Reka tujye ku nyungu yacu ya nyuma nayo ngufi cyane, ni information. Donc ni hari article Himbara yanditse avuga ko ngo wa mushinga wa Kagame witwa One Laptop per Child ngo wapfuye burundu. Ni mushinga nyine wari ufite gahunda yo kugwa kugeza computer cyangwa se mudasobwa kuri buri mwana wo muri ecole primaire. Atubwira ko rwose umushinga wapfuye burundu, ariko nanone ngerigeze kubabwira ko uriya mushinga izina atari ryo. Niba mu Rwanda dufite abana biga muri primaire miliyoni 2,600,000, Kagame akaba yaraguze cyangwa se leta ikaba yaraguze turiya twa mudasobwa 284,000 gusa bakarekeraho. Urumva ko ni hafi kimwe cya cyenda cyangwa hafi cya cumi, hafi kimwe cya cyenda wenda. Urumva ko ntabwo ririya zina ngo One Laptop per Child ntabwo bagomba kurikoresha, kubera ko byagomba uriya mushinga wagomba kwitwa One Laptop per Child. Iyo baramuka baguze mudasobwa miliyoni 2,600,000 zingana n'umubare w'abana biga muri primaire, uwo ntabwo rero baguze. Urumva rero ko ahangaha ni naryo ni izina ridafashije. Icyo Himbara twandikiye umunsi ni uko ngo 99% za ziriya laptop ngo Rwanda rwarangije kwishyura. Donc ubu ni ukuvuga hafi ijana amafaranga yose yarishyuwe, ariko ngo ntabwo zikora kubera ko ngo software na hardware ngo ntabwo bikorana. Mubyumve neza, ziriya laptop zikiza zagize ibibazo murabizi, bazizana mu mashuri atagira amashanyarazi, amashuri rimwe na rimwe adakinze, amashuri ahantu hataba internet. Noneho donc cyane cyane ariko amashanyarazi akaba ari imbogamizi zikomeye, ndetse bagiye mu mugenzuzi w'imari ya leta agiye asanga zimwe zirunze mu bikarito zaje ivumbi batarigeze bazikoresha. Kubera iki? Kubera ko ntabwo bazikoresha, n'amashanyarazi ahari. Iki ni ikibazo gikomeye. Kandi ubu ngubu mubona hirya no hino mu bitaro ahantu hose bandika amakuru avuga ngo amashanyarazi ngo acikagurika. Ariko aho naho hari, ariko hirya muri ayo mashuri yagombaga kwakira izi kompyuta nta mashanyarazi ahari. Ahangaha icyo ni ikibazo cya mbere. Cya kabiri rero noneho ni ukubona hari zaje ngo zidafite ntuza porogaramu imbere, noneho ngo nta nubwo zishobora gukora kubera ko nyine software irimo na hardware ngo ntabwo bishobora gukorana ubu ngubu. Ahangaha iyo nkuru mwayisomera kwa Himbara muri Medium, ariko biratwereka ko ya proje y'igitangaza Kagame yavugaga nyine ugurumba irapfuye, nayo ibaye nka wa mushinga we ya vision 2020 ngo nabyo uwo mushinga wa One Laptop per Child na urapfuye urarangiye barawuhambye. Wumvira ko ni ikibazo. Ahangaha rero reka tujyana ahandi ahantu muzi neza ko ikintu kitwa internet ni ikintu bakunda kuvuga bakagitindaho cyane, ariko twabonye ko ahangaha ni ikibazo cya tekinoloji. Ziriya computer za bariya abana muri primaire bita ngo One Laptop per Child, uriya mushinga ntabwo arizo nyiza z'ikibazo. Mwibuka ko ni za positive bavuga ngo bateranyiriza mu Rwanda zaje zirapfa, ziba mbi cyane, karite iba mbi cyane, ku buryo harimo ngo nizapfuye. Nigeze kwasomera 2,700 zapfuye zigisohoka mu ruganda zitaratangira gukora zikaba zarapfuye, noneho abantu bakanga kuzigura kubera karite mbi abantu barazihorera. Ubu ngubu icyo bakora ubu ngubu izo laptop za Kagame zitwa positive, icyo bakora ubu ngubu ni ukuzitsindagira leta, kuko nta muntu mpriwe wayigura. Kuzitsindagira leta noneho leta nayo ikaza amashuri, nicyo basigaye gukora. Ariko abazifashe ku mwenda bose banze kuzishyura kubera ko zabapfiriyeho. Umva computer ipfa itara igifunitse kiba mu ruganda itaratangira gukora ikaba yarapfuye, murumva ibyo ari byo. Umva ko hangahari ni ikibazo gikomeye. Ikindi umuntu yavuga ni uko mwabonye abamotari ejo bundi bavuga ko ngo hari utwuma twa mubazi bari babashyizeho babagurishaga ku ngufu. Anse tugurumva ko nabyo ni ya manyanga y'abantu ho mu gatsiko gufata izo mubazi bakazigurisha abantu ku ngufu bashaka kwicururiza ibyo bintu byabo, ngo kwerekana ko ari amajyambere y'abamotari bafite za mubazi ntibazajya bahenda abantu. Mwarabibonye, ndetse ni kigi na cogame ya nama cogame yagombaga kuba kwerekana ko ari ibintu bikomeye. Ariko ejo bundi hari inkuru yasohotse ivuga ko izo za mubazi zitagikora. Kubera iki? Kubera ko imwe mu mpamvu za mubazi z'abamotari zitagikora ni uko ngo internet igenda gahoro cyane. Reka ndekera aho ngaho, ubu mwumva icyo bisobanuye. Noneho ikindi mwabonye ejo bundi hari inkuru yasohotse ivuga ko ngo muri Nyagatare ngo abanyeshuri biga muri kaminuza nabo barimo kurira barabogoza, kubera ko ngo
internet bafite ni nkeya cyane ugereranyije n'abanyeshuri bahari ngo na computer bafite ni nkeya cyane kandi n'abantu muri kaminuza bafite computer nkeya cyane ugereranyije n'umubare w'abanyeshuri kandi ngo amasomo menshi bagomba kwiga online bagomba kwiga mu buryo bwa mwikorana buhanga cyangwa se online noneho bakabura aho bigira ngo amasomo bakayatsindwa kubera kutagira computer kandi ngo na internet ni nke cyane umva rero ko ibibazo ni ibibazo ni birebire cyane ibibazo bya technology ni birebire ukurikije uko urwanda bakunda kuruvuga ntabwo ntabwo ari Singapore Afrika nkuko bibona nababivuga urumva umushiye mishinga ikomeye cyane yaranze urwanda bagi bayivuga n'ose no kuri televiziyo mpuzamahanga berekana ku rwanda buri mwana muri primaire afite ngo afite computer double nick nyuma nayo babwiye ko nibo baraguze computer 280,000 hari abana miliyoni 2,600,000 ntabwo bagumye ngo buri wese ntabwo bashobora kuvuga ngo buri wese afite computer urumva icyo ni kinyuma dabo ariko mu mahanga bazi ko ariko bimeze n'ubu ngubu zarapfuye tubonye umugenzi w'imari ya leta yatangaje ko zidashobora gukora kubera nyine software na hardware bidashobora gukorana none ariko ubu ngubu uko amahanga bizi azi ko bigikora ubu ntibanabisiba ubu ngubu bazi ko mu Rwanda umwana wese muri primaire afite computer ye ibyo bindi ko zapfuye zidakora cyangwa ari nkeya ntago babizi bakubise ikinyuma kiraho kira abanyamahanga nuko nguko babizi bati Rwanda ni rwatembere muri technology uko internet igenda gahoro abantu bayibone ibintu byinshi bigahagara kwera ko internet igenda gahoro reka ibyo ntabyo bazi kwera ko ikinyuma banyine barakibakubise baraho ngaho nyine bazi bibizera ibyo Rwanda rwo kandi Rwanda ibintu byinshi bavuga babeshya murabibona reka ndekeraho ngaho Jean Pierre utange igitekerezo cya kuri ingingo noneho unasezerere turangize ijambo ni ryawe ya Edward rakoze cyane kwiyi nkuru ya David Himbara kubyerekeranye na laptop izabana urumva n'umushinga ariko waje kera buryo umaze igihe yenda waje mbere ariko urumva niba abanyeshuri bo mu university y'Inyagatare bari gutaka ko nabo nta laptop nta computer bagira kandi bari harateganyijwe izo ngizo kandi murabizi na technology rega irihuta cyane umaze imyaka 5 burya ntagi iyo sistemu uri gukoresha byanze bikunze nyuma y'imyaka 5 bitakiri gukora n'aya matelefone tugura muzarebe burya n'imyaka 2 cyangwa 3 rero ubwo ni ibintu byumvikana yuko mu Rwanda niba icyo gihe yenda bari gushakisha uburyo bashyira amashanyarazi mu mashuri kandi nabwo ntibayagezeho kugira ngo yenda bakoreshe izo laptop z'abana nabwo bikahagera iyo sisteme y'izo laptop bari batanze itakigezweho ubwo urumva ni ibintu bivuga yuko imishinga ya Paul Kagame yose mu byukuri urebye neza n'agatsiko ke yaguye mu mazi nge niko mbibona kubera iki none se uwe umuntu uyobora igihugu abanyeshuri bavuga bati nta reme ry'uburezi imyaka 20 ingahe na 27 igashira igihugu kitavuga giti abanyeshuri bacu biga barasohoka bakabona akazi bagakora ibi nibi bagakora ubushakashatsi muri ibi nibi bakaba bibeshejeho mu byerekeranye n'ubwenge ibyo ntabihari ukareba ugasanga ibi bintu bashima amafaranga menshi cyane by'abaturisti n'amahoteli byose noneho bikaba birangiyeho ahubwo biri guhombya igihugu ibintu bya Rwanda ya murabizi Rwanda dukunze no kuyivugaho by'indege nabyo nuko imuzi ko bavugaga ko ikora ngo ingendo nyinshi ngo muri Afrika no ku isi yose ariko kugeza ubu ngubu kubera COVID ibyo byose byararangiye ikindi igihugu cy'u Rwanda kikaba kitari Ampire COVID irarengana COVID tanaza Rwanda yantigize yunguka yahoraga ihomba COVID barayirenganya rwose komeza ya nabyo urumva uko COVID yarabyongereye ariko n'ubundi yahoraga ihomba kuko ahubwo bagahora bashyiramo amafaranga imisoro y'abaturage arihishirira ibyo ngibyo urumva kugeza ubu ngubu igihugu cya Paul igihugu cy'u Rwanda kikaba kidashobora kugira n'igihugu kimwe cy'inshuti mu karere bavuga rumwe bashobora gufatanya kugira ngo barwanye iyi COVID kandi nkuko mugenzi wacu Modeste yabivuze ntabwo iyi ndwara ari yo kuvuga ngo igihugu kimwe kirakora ibintu byacu kwacyo ni ibintu byo gushyira hamwe ibihugu bikegerana byo kuri frontiere bakagerageza gukorera hamwe kuko nubwo wayifunga imipaka sinzi ko wafunga umupaka ahantu hose ku gihugu hose ushobora gufunga yenda boda aho ziri ariko rero abaturage ntibutuma batajya hakurya cyangwa hakuno cyane ko n'igihugu cyacu hari aho hari kwambuka ku butaka utiriwe unyura
utiriwe unyura kuri kuri boda donc kwambuka ahantu ku butaka gusa nkari ujya Kongo cyangwa ujya muri za Uganda hose ni ku butaka no muri no mu Burundi so ibyo byose rero ni imishinga yose ni ibintu byagomba kugira kamaro igihugu cy'u Rwanda ibintu Kagame yari yaragiyemo byose ni ukuvuga ngo byaguye mu mazi nta kimwe kiri gukora nta n'ikizakomeza ahubwo ntekereza ko abantu bari mu butegetsi ubu ngubu bakwiye gushaka amaherezo yabo kuko birabakomerana cyane kandi kibi cyabo barimo barabyongera babeshya abaturage cyane cyane babeshya ngo ibintu birimo biragenda kandi ibintu birimo ahubwo birashonga abantu babireba bakwiye gushaka nabo amayira mu byukuri cyangwa imitungo yenda bizi batangiye kuyiba no kuyihisha ariko bagombe bamenye ko ibintu barimo mu byukuri birabagaruka nibareba nabi birabagaruka aho bukera ubu bari kuri gisa abantu uburenganzira bwa muntu bwarahohotewe kugeza ubu ngubu na nubo abantu barafunze abandi baracyaburirwa irengero barabafunga babarenganya nta nagenda reka mvuge kuri Karasira ubu bari kuvuga yuko ya bamwandusha iki cyorezo cya COVID-19 kugeza ubu yaragiye baramushyize muri prison ari muzima atarwaye ibyo ngo byatumye ataza kuburana kugeza ubu ngo bamushyize n'ahandi hantu atarari kugira ngo abe isolated ibyo ni ibintu bibi aba bantu babayobozi bitwa ngo nabayobozi bari kwiborera gatsiko mu byukuri bagomba kuzabazwa nge ntago ntekereza ko ibintu bizagenderaho ntago bizabagwa amahoro ntago bizagenderaho ibi ibyorezo birimo biraza nabo bakarushaho ubugome n'ubu umuntu Karasira gute umuntu uvuga ati ngiyewe ndavuga ibintu byambayeho aho narindi cyangwa aho narokokeje genocide warangiza kuvuga ngo arimo arayifobya cyangwa ngo arayiha ishingiro nkuko nibise babivuga ariko mu byukuri yarimo avuga ibintu byamubayeho ni ukuvuga ngo iriya leta iri kongera ubugome irabona imishinga yayo yose yaguye mu mazi nta kimwe kiri gucamo ibintu byose byarangiye irimo irahemukira abantu abashinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu bakababwira bati nimurebe dore igihugu cyanyu ni igihugu abaturage batishimye hafi ku isi yose ibyo bintu bakabica amazi ntibabyiteho noneho warangiza ukirirwa ubeshya ibintu nk'ibi ngibi turimo dusubiramo tubabwira duti dore ibintu murimo murabeshya dore ruswa yaramunze igihugu dore amashuri nta kigenda mwebwe mukirirwa bo babeshya bavuga ngo ibintu biratera imbere rwose ni ukubabwira ngo bashake uburyo rwose bavamo ibi bintu ariko bizabagora kandi uwibwira ngo arimo arakora neza ahubwo arashukwa cyangwa arishuka ibintu bigeze kure kandi ntago bazabigarura ni ibintu bidashobora kugarura iyo ibintu bigeze mu minota ya nyuma ntago buriya butegetsi buri gusubiraho burimo burasaza na Paul Kagame ubwe nawe arimo arasaza ntago azabira ibintu byamunaniye azabiha bariya abana be ba Ange ngo babikosore bishoboke ibyo ni ibintu bigoye cyane so ubwo rero narangiza Edouard ngushimira nshimira abantu bose bagerageza kugira icyo baza gutangaho umusanzu kugira ngo tugerageze kubwira aba bantu ariko kandi tunakomeza gukora ibikorwa byacu bisanzwe abafite umusanzu uwo ari wose runaka bajye bawutanga kubera ko niko buri wese buri muntu arakenewe umusanzu wa buri muntu arakenewe mu impinduramatwara kugira ngo tubohore igihugu cyacu nubwo yenda iki cyorezo kihamereye nabi ariko ni kiri ku isi yose gishobora kubazahaza ariko tukomeze tugire inama tubwire abantu yuko umusanzu wa buri wese ukenewe muri impinduka kandi ukomeze twe gucika intege kubera yuko igihe ni iki cyo kugira ngo cyuko abantu bakenewe kurusha mbere cyane cyane nk'iyo haje nk'ibi byorezo byiyongera no kongorane abanyarwanda bari bafite rero ngushimire Edouard nshimire na Modeste twafatanyije na Chantal Nyange na Serge n'abandi bose twashoboye kuba turi kumwe hanyuma rero nifuriza buri wese gukomeza umugambi wo kugira ngo tubohore igihugu cyacu kuko kirugarijwe Edouard rero nkaba nabangushimiye narangiza ngushimira urakoze cyane urakoze cyane ku musanzu waduhaye Jean Pierre urakoze cyane rwose turagushimiye n'ibitekerezo byiza waduhaye ubwo naho ubutaha ugire ibihe byiza Imana ibane nawe reka njye kwa Modeste nawe watanga igitekerezo cyawe ukanasezera ijambo ni ryawe urakoze cyane Edouard nta bintu byinshi ushaka kuvuga ndashaka gusoreza ku kintu kimwe ko bivuze uyu mushinga wa One Laptop Charlie ni umushinga ni umwe mu mishinga yagaragaye ko yahombeje igihugu kandi ni umwe mu mishinga yagaragaye ko yateguranwe ubuswa
nkuko wabivugaga nta kuntu wajya gutanga laptop ahantu utabanje kumenya neza niba nta mashanyarazi ahari cyangwa se niba nta abarimu bahari bo kubyigisha no kuvuga ngo imishinga myinshi byagiye bigaragara imishinga myinshi ko yagiye yiza ikitura ku bantu gutyo nta kuguza cyangwa se nta kubanza kubyiga neza ngo barebe ishyirwa mu bikorwa byabo ikindi nuko ni igihombo gikomeye ku gihugu kandi kiba kigiye gutyo amafaranga yagakwiye kuba yashyirwa mu bindi byateza igihugu imbere akaba ari amafaranga atakara gutyo ari imisoro y'abaturage igenda mu mishinga myinshi gutyo iba yarateguranyutswa ikibazo kiba gihari ni uko ntawubibazwa ntabwo nyuma bagaruka ngo babe bavuga ati ko byagenze gutya habaye hari aya makosa ninde wabibazwa ngo n'ejo hazaza hatazongera gukorwa ibintu nk'ibi ngibi ibyo ntabwo bibaho ntabwo tujya tubibona ibintu biraza bikagenda gutyo tukumva ngo umushinga waraje urapfa uragenda burundu bikibagirana hagasigaraho ya shusho yo kubeshya amahanga bimwe twavugaga byo gutekinika ngombwa ibintu byagenze neza ariko tuzi neza ko atari ko byagenze ndumva rero ari ibintu bigaruka kenshi ni ibintu abantu bose bakwiye gutekerezaho bakareba uburyo byahinduka n'ingamba umuntu yafata cyangwa se n'umusanzu wa buri wese nk'uko Jean Pierre yavugaga mu kugira ngo ibintu bihinduke tube twagira iterambere rirambye ndumva ari ahantu hasoreza rero ndagushimiye cyane Edouard nshimire cyane na Jean Pierre twafatanyije ndetse na Chantal wari wagaragaye muri iki kiganiro nkaba nongera nsuhuza abanyarwanda bose muri rusange aho bari hose murakoze urakoze Modeste kuba waje kubifatanya natwe mu kiganiro turagushimiye cyane rwose mugize neza ndashimira n'abanyarwanda bose badukurikiye ariko ndahera kuri Chantal na Serge badufasha ku buhanga bw'ibyuma mwese rero abadukurikira mugire ibihe byiza tubifurije amahoro n'amahirwe ariko cyane cyane turihanganisha abanyarwanda bari mu bihe bikomeye bya covid yagiye inyura mu bihugu byose natwe yatunyuzeho nta hantu hamwe tageze nta muntu umwe utarabaye muri guma mu rugo ariko uko tubizi mu Rwanda kimwe no mu bindi bihugu byose biri mu nzira y'amajyambere abantu bashyizwe muri guma mu rugo bakavuza gusohoka bakabategeka bakabaha amasaha yo gukora makeya mbega bakabuza kwideplasa n'iki byose ubuzima buragorana kubera ko benshi bakora nako abenshi barya ruko bakoze abari bari mu bitango muri secteur formel banyakabyizi bakora nta kontra bafite abo bose kandi nabo benshi cyane mu Rwanda n'abantu barenga 90 na bangahe 92% n'ubwo buzima babayeho urumva rero ko iyo covid iyo guma mu rugo ije irabagora cyane irabakenesha ikabicisha inzara kandi igihugu nta buryo bafite nta mafaranga hari yo kuba babafasha babagoboka nko mu bindi bihugu bikize babikora Kagame ni kuzamura intugu gusa ariko nta buryo afite usibye ko nta n'umutima afite wo gufasha abaturage wo kubagoboka kubera ko yaba afite umutima wo kugoboka abakenye kubera covid abateye ibibazo na covid yari gutanga agapfukamunwa ntabwo gahenze cyane ni ikintu cyoroshye cyane kigura amafaranga make ariko kutagatanga agahe abantu b'abakene bari mu bukene bukabije cyatweretse ko nta mutima afite wo kuba yavuga ati abantu bari mu kiciro runaka hari ibintu badashoboye reka nzi kubibashoboza bafashe reka da urumva rero ko iyo inzara niza itewe na guma mu rugo abantu bagasonza nta ni ikibazo gikomeye no kwihangana dufite leta mbi byo barabizi ni leta mbi rwose turayifite si ubukene gusa yego igihugu no gukena kirakeneye ariko tufite na leta mbi kubera ko twagiye tubona mu bihugu bya Afurika twagiye tubona ibi leta nazo zikennye nk'u Rwanda ariko zitanga ibiryo zigatanga isabune amazi bakayagabanyiza ibiciro bagatanga udupfuko ku munwa tw'ubuntu ku baturage ibintu by'ibanze byose byoroheje bitaraheze cyane bakabigeza ku baturage ku Rwanda ntacyo bakora ubona ukwirebera amafaranga gusa no guprofita ko covid iteye izamuye ubukana bagahita bajya kwa inguzanyo bagahita bashyira mu mabanki yabo nako mu mahoteli yabo no muri business zabo ubundi abaturage bakaviramo aho ngaho nicyo nta cyiza dutegereje kuri Kagame nta cyiza dutegereje kuri leta ye abantu nuko irya bakimara
ufaza pabirumvikana ko leta ntawe izagoboka. Murakoze rero, mwihangane, Imana ibane namwe abanyarwanda, abanyarwanda kazi muri izo kondisiyo zikomeye gutyo, tubatekerezaho, Imana mwese ibane namwe ibafashe, tuzabonana ubutaha, ndumva ari kwa kane, tuzabonana, mugire hagati aho ngaho mugire ibihe byiza, mugumye mwihangane, kandi Imana ibarinde, nikabageme Eduardo bategurira iki kiganiro cy'imibereho mibi y'abaturage akanakibagezaho, turabakunda cyane mwese kuri Radio Itahuka. Tu que te digo, no quita ni ver.